Yes, I am. Okay. Arachari Jenny. Angela na Harmonize bakubwira bati kama dutangira Karani Arjun Shalkani na Salmani Khan nhuchikwe kwanza na mumba mungu iwe kwe ati mana ndayigusaba kugira ngo uwe wowe kunkunda uwe umutima wanje na roho yanje sikia Angela wale wakula na kwenda mini meumbwa na choyo nuchikwe na Sharukani muri koila aridhike na changa leto na muri bazigari muri filme nyenshi asi wafate mada na Salmani Kani umwibuke muri tere namu shida za kezi we sangu wadike ati vipazo bja bibi bjanje tupate na vifaranga aka asifa ya mume jando jando kiuno kiwe mbando jando aki mimi na aja zendo nimanganie mchungaji mikondo kondo vita yangu komando mando michepuko iweke aracha originally si give it sounds good nochi kwa filme zanje kama kimpata ndetse niba wararebye filme yitwa Del Supergirl hey nochi kwa na Karan Arjun kama kimpata Ngatu ya DJ Master au Chimironko ndetse na Microgeni aho mu Gatenga bibutse ko filme za Switch Movies murazi sanga mu Gatenga ku murenge ahantu uri busanga icyapa kinini cyanditse Good News Media ani asiwe kiruka njia anipe nachotaka kitandani kwenye godoro aka ati amicha shaka aicho shaka kujitanda ku godoro bati mbaya nikichelewa nitasema sore naye ni aii hata kwa gacha ndachema na manisha sitokongewa wana wasinichore nita kufollow warembo kawaida itabidi azoe maswari kankonida sipendagi nano ni action driving and language school jene kwigindimi perimina provisoire mugihe gito cyane kava muri muhanga gana hana mu mugi mu nyubako yashike mu town mu mugi rwagati urebe muri flow ya mbere muri chic ku muryango wa 45 se cyangwa se uzahanire mera mu giparoso munsi ya feruge ahazwi nka Sar Motol niho usanga branche yacu ya action driving and language school sibyo gusa abantu bimusanze namwe kwabaziye hafa aho ngaho kuri Milano bari Milano restaurant ni bari muki ni hafa aho neza mu mugirwa hagati kiriwe nena minapenda gawenye mapene ajua kunidekeza aka mwana palegeza furugu za kifimbo cheza Dotanjira Karani Arjun Salmani Khan na Sharukan ibaze bafatanyemo na akantu nyene ka kantu kati kuvutu gusa ah nimero yanje ni 0792 12 0792 8 9 Konde Music Worldwide Konde Music Worldwide Angela na Konde Boy reka twirebere filme yacu Turatangiye bayise Karani Arjuni sinzi ngo habaye iki byagenze bite ko dutangiye nuko barakwereka imana zabo bajya gutya do basenga umusani basenga umuhanzi do afite na gitari ari gukora umuziki usibye ko umusani wabo afite amaboko niba arane niba aratanu yego gutangira Karani Arjuni ntucikwe ye kahani ati iyi nkuru ishingiye kukizera no tubwira wishwas jo anhuni ko ndetse cyakizere gituma ibidashoboka bishoboka wishwas jo asambhav ko sambhav kar sakta hai ndetse bigatuma koko ibitakunda bikunda mu nzira ya nyabyo iyi ni story imwe yashingiye kukizere kimwe kiramba no tubwira mugenzi utangire hakunino hano hameze nkaho mugenzi bamena amabuye mu birombe mbe abamena mabuye Salmani Khan ngira ngo muramuzi
sibyo gusa ari kumwe na Sharukani bakoraga mu birombe batunda amabuye bahiga uduceri bahiga ipinda dore ko amagambo y'ibirara yabakukiyemo ngamafaranga ngo ni ipinda barabakoze mugenzi bakora mu birombe bashaka amafaranga inzogera yaravuze akazi karangiye abakozi bose baramanuka bahembwe nk'abandi we akira Eric wabo yawe dore ngaya wewe ugiye yahaburetse gera vuba abanza utange injaguro gera vuba sasa n'umugabo yagira gutya agahemba abantu yangiza agakora icyacumi kiri kurikira filime tanga injaguro shaho utazabura akazi tanga injaguro uyu ngo ubyinjaguro arabiza ahita yikuraho byihuse mushyiraho shaho icyacumi mugire vuba umugabo shaho yahabwaga amafaranga menshi dududu yahabwaga yatanaga amafaranga menshi aruta yahemba abakozi injawuro ageze gutya uyu ko adashyizemo kumbe ni Karani Arjun Sharukani na Salman Khan Karan Singh Arjun Singh Karani Singh Arjun Singh mera mushyiremo injawuro yanjye mukadamji abosi aaj mara duro urabona uyu munsi ntago turi buze gukuraho injawuro byagenze bita si uyu munsi bavandi aaj me bade raj ki baat ni ibanga ntago twakubwira ibanga bo hum sab baad me batayenge tuzabikubwira aho murano ugira ikibazo aur kal ki puri pagar aap rakh lena iminsi yose twaraguhaye ariko wanze kwihanganira ejo koko eh nuko bimeze erega ndabizera kuba muri abana ba duruga ntimugira ikibazo magar kal mukar nahi jana apne zaban se ariko nyine ijambo mumbwire ryejo ntimuzaricike yose ibyo se banze kumuha injawuro bazayimuhesha hazi cyane cyo kiramubwira papa ejo ni ku cyumweru ntabwo tuzakora ariko ni ikiruhuko barakubeshya ariko twari ibyo kumbe bahise bacika bimye injawuro bahita bagenda ejo ni ku ruhande yewe tubwire rero dushaka bya bikomo bigura ngaho yewe mushaka ibikomo bingana gute oya umuvandi w'ibyita ibyo ngibyo we duhereza ibikomo nta kibazo waje n'umugenzi bagura ibikomo sinzi ko bagiye kubigurira ni abasore babiri bari mu kigero kimwe ndetse abasore beza duhereza ibyo ngibyo by'amabara bagura ibikomo ku ruhande ni abasore bakiri bato bakundanye cyane kumbe sasa bahitaga batanguranwa mu rugo bakirukanka bari abasore bakundanye ndetse bari mu buzima bwiza ntacyo bikanga barirukaga umwe agaca hirya undi agaca hino bavuye ku kazi babonye udufaranga duke banze gutanga injawuro batanguranwa umugenzi bagere mu rugo byihuse dore ngaba filime dutangiye yitwa Karani Arjun ndetse aracyari genius yaciye hakurya na hakuno bariruka nka barasiganwa bisa naho ari abasore bavukana baje hakurya no mu rugo urugo ntibarinda no gukingura bararurenga barakarenga no kwa mama natsinze kuko disi babaga baje kureba mama jitar hato mwatsinda mwatsinda mwese muri abana banjye kabla dushmanu me hota abanzi nibo bonyine bahangana nta abana bavukana bahangana wowe mama ni gukuvuka kirenge imbere oya ni njye wakoze imbere oya murekere mwabana mwe bachpan se yahi dor chali aa rahi koko murakiruka nka musiganwa na tu isse pichi wowe ngo niwe wabaye wa mbere nawe ngo niwe wabaye wa mbere mere dono bete abana banje mwegeranye imitwe cyage nzi ari nyina ubakunda tere liko chilaye mama hari cyo tukuzanira tuma ake ban karo nigiki mama afunga amaso tukwereke ake ban nigiki afunga amaso tukwereke afunga amaso ni mama n'umubyeyi bakwe bikoma amuguriye mama afungura cyeze umubyeyi afunga amaso abanye bikoma yikanga donc tu sais autant kitara mama ibikoma giye kubyambara nawe nkari we umubyeyi wenyine uba muri iki cyaro cyacu ntago dushaka kuzongera kubona amaboko yawe nta kintu kiriho mama ngahambara kugeza umubyeyi agira ubwoba mama wabo agira ubwoba atinya kubyambara ntago nabyambara ntago nabyambara abana banjye cyo kubera iki mama kubera iki ari pagal ntago nakomera ibyo bikomo mu myaka yanjye mwabana mwe turi hapa niki oya sab samajh gaya ma mama ndabyumva babu shahar se lautenge na tabhi ye chudiyan pehnegi ndabizi wenda zabyambara uko mama yagarutse mu mujyi sibyo mama ibyo ni ukuri agar babu ko oya cimya kamyishu papa yaragiye karana hota to kab kya chuke azagaruka igihe azashokera ntago tuzigeze azagaruka mama papa yaratwibagiwe nta nijo mbakitubwira ntago akitwandikira mbese nta kituvugisha none rero cyamutegereje mama reka tubisubize bino bikomo oya buretse gatoya nta kibazo ubimereze mbyambare Nzi barabimuhaye abyambareho ngo ise yarabataye ndetse ntakibavugisha habaye iki byagenze gute kurikira filime Ituriame
अपनी बहुओं को पहनाऊंगा ibi bikomanda bifata nzabiha abagore banyu nimo mumaze gushaka deko papa ariko nta mama nta budufite uyene mujye kubanza mwitunganye mwoge yanzu no mubyeyi yari afite abana babiri ndetse ise yarabatanye ngo yigira mu mugi nta nubwo kibavugisha baraje mugenza no ku ruhande abana na mama bazano baza gusenga imana zabo ariko imana basenga basenga imana zisana mikroje Karani aljun dutanji Bifte mama wenyine Ha undi muntu bafite kuri isi ya rurema Etse bibera mu cyaro cyaherera abandi hepfiyo Chanda kabzur tiranse Ati mutima w'umubyeyi niwe mutima uba wera kuruta imitima yose ibaho Nibyo koko mama tuzagukunda bararimbira mama wabo Ati bana banje imitima ibiri ivamo umutima umwe habaho undi ku ruhande w'umubyeyi ikaba imitima itatu kurikira filime Ni Sharukan mwibuke muri Bazigari mwibuke muri Kucukucu Hotahe mwibuke muri filime nyinshi ndetse na Salmani Kani yagukiniye twinshi Ushubuka Badur Pavanse Kabudur Bahar Chamanse Ndagira ngo mbibutse yuko ukeneye ko tukwandikira ku mipira ukeneye kashe za original ukeneye fakturiye ukeneye amafakture ukeneye buri kimwe cyose ko tukwandikira ku matasi ku birahuri ku bikombe ku macupa ukeneye ko tukwandikira ku masahani ni Good News Media hano mu gatenga ku murenge niho dusanga ni naho filime za Switch Movies zisanga filime za Gaheza Savimbi ndetse na Genius तुम ही मेरे जीवन हो तुम्हें देख देख जी लूंगी हां मामा ना वाना bari bakundanye cyane babanye neza तुम ही मेरे जीवन Nagira ngo mbabwire yuko ngiye kujya mbakorera ibihinde aha ndi muzanyinuba mukavuga muti jini niko ye ati warekeye koko kuri kuturyohereza ibihinde आकाश झुका देंगे हम तेरी राह में जो शोले हो तो खुद को बिछा देंगे हम ये बंधन तो प्यार का बंधन byihanganira gahinde nago gafite amashusho meza nakakera cyane aho ni mukagira umutima mubi murabizi filime mba hano urwembe kuba agafilime gasagurutya nuko nanjye nagakunze urumva navuga nti reka mbabereke ndabizi hari abantu batarebye filime zamani udufilime nk'utu yazi turimo inkuru zigisha ndetse udufilime turimo amarangamutima menshi udufilime dutuma murira mugahogora cyane ko nkunda marira yanyu ngo ndiyo murira mwihangane murabizi ko izindi ziba zisa neza yasigariwe Hey, filime nyine yari ya kera amashusho agira gutya wenda agahinduka akanduramo gake mujye mubyihanganira nuburiza ko nta filime mukora nanjye ko nta filime nkora ndazisobanura ममता के मंदिर की है तू सबसे प्यारी मूरत भगवान नजर आता है जब देखे ते ndetse na numvise ngo musigaye munkunda nabyumvise ku mihanda hanza ho ku mihanda hanza ho numvise ngo genius yabaye kirangirire ese byagenze bita ubu ni nabahaye iki akoze murahubuka ndi murankunda murankundira iki ko nta kintu mfite asi nakunda umusobanuzi wa mbere ku isi asigariwe kanje nihe ibyizere ndeye ko nakura ndebe ko nareka kugwingira bahise Karani Aljun
baririmbiye umubyeyi ni nyina wenyine bafite ni mama babana papa yarabataye yari igendeye yigiriye I Kigali yigiriye mu mujyi abati Karongi nanubwo akibavugisha yagiye uko agiye nanjye ngende uko ngiye aka hano ku ruhande abana baryamye naruwaje uraho madam eh ugarutse kora mugenzi haje babantu babarani bari misoro ni bari ibiki burani bari mushke se chupte chupate jano bigoranye biramvurinye kuri declare to ahita injira to janke lare ageze umuntu numwe mbona ko naje hano buzima bwanje buri mu byago niki kikuzanye hano iri joro ukerewe gutyo utinze takurune tane habeli bulaya nyakuba watakuru arimo arashaka kukwirukana muri iyi nzu iyihe nzu jiske darwaze hamari ahantu dutuye niho hantu twabaye tukagira amahoro abana bumva jiske diweza ndabizi arashaka kutwoherereza muri iyi nzu twagiriyemo ibikomere yanzu yangije imitima yacu genda ntago nzigera njya gutura muri iriya nzu ashaka kudushyiramo sinzi ngo takuru nini ati mubyeyi wakwihanganye wenda ugapfa nk'umugabo ukirengagiza ibyo uriya mugabo takuru rwiki takuru ashaka kudukura muri iyi nzu ashaka kwishyiramo abandi yego kurikira filime aba barahaguruka byanga bikunze niwe wateje ibibazo Durjani agira ngo tube twava hano ashyiremo abandi bantu Durjani ndetse n'umukwe wiwe bose baraza kujya muri temple n'imiryango yabo ndazi ko ngutegerejeyo uze kuzaduhurira kuri iriya nzu ngira ibyo nkwereka ahita agenda nuwo waruje kumuha amakuru barashaka kubasohora muri iyi nzu aba bavayo byose babyumvaga uriya yarinde mama nuwo murandi rodi bita takuru ninde bana barabaza nyine nakomeje kubibahisha nk'ibanga imyaka yose umva mama ntabwo nari nzi ko igihe kizagera wenda bikatubana ibibazo bikaba ngombwa yuko mbibabwira ni inkuru y'ubuzima bwanjye inkuru nahoze mbahisha kuva kera nkayigira ibanga ariko ngomba kubabwiza ukuri uyu munsi wenda mbabwire byose mbabwire buri kimwe uriya randi rodi muzehe ni sokuru wanyu wiki sokuru wacu randi rodi muzehe yego njyewe ndi umukazana wiwe I am his daughter in law nari mbayeho meze nkaho ndi umudamu ubabaje uteye agahinda iso aranshaka ntajya kubabwira inkuru randi rodi yakundaga gushwana na Durjani Singh yari mwishywa we Durjani Singh njye ntabwo yanshakaga mu muryango wawe nirukanwe mu nzu iso yaje kubona akazi muri Action Driving and Language School i Musanze twagize gutya ngo ndatugerageza kuba mu isi nziza ubukene busa naho bugiye mugenda mugira ibyishimo mugira n'ubuzima bwiza gake gake ariko ibyo byishimo twari dufite muri icyo gihe byaje guhinduka imyaku Durjani Singh yaje gutwara imitungo yose twari dufite ijoro rimwe byose arabyangiza tayari yishe abantu uwo munsi Durjani Singh yishe se kumbe abana bari bazi yuko se wabo aba mu mujyi I Kigali kumbe yarishwe yishwe n'utwa Durjani Singh ngo iki pitaji yari data matlab tumne aaj tak uravuze ngo yego is hakikat ko chupane ke liye naisha iyi nkuru kugira ngo mutazangiza ubuzima bwanyu nika niko jena mbiya mukinjira mu isi mutakabaye murimo ntabwo nigeze nifuza yuko mwabaho mumeze nk'imfubyi genzi yabahishe ko se yapfuye ntabwo nari kumenya yuko ahahise hanjye hazageraho hagakumanga ku miryango yanjye iriya nzu batwirukanyemo ntabwo nayisubiramo sasa uwo randi rodi ariwe Singh genzi ariwe takuru arimo arashaka ngo basubire muri ya nzu nyina yirukanwemo bakaza kwituriraho mama ntabwo twasubira muri iyo nzu
data yapfiriyemo ama usgar ki sidi iri yanzu yangije ubuzima bwacu bi bad nei rakenge nibyo ko ntago twajyayo or badnisi ntago twajyariye ahantu hagushize mu bukene me janti mere bacho ndabizi uburyo bibakomereye bana banje uburyo bibagoye ndabizi tunafat ki jwala bada kutte nangiyo nibutse byabereye hariya uburyo nirukanwe uburyo so yishwe mba numva ntasubirayo geze bari ngo basubire kuba kwa sebukwe nafrat insan ko duniya salaka dete ndabizi neza yuko nshobora kuba mbibye urwango mu mitima yanyu ariko basi ikibi kizabateze igicu cy'umwijima kumbe hakunino barakwereka hakuno hari ureba gutyo hari ureba gutyo ruso gutyo ni karani Arjun dutangiye kuramya imana zabo ibaze imana iba yasohoye n'ikirimo imana ziragwiye do ikirimi dore amaso ayango ni cya mikorojeni hari abantu uko ari babiri uri ngaba ni Karan na Arjun kubakaje babyutse mu gitondo cyakare babyukira hakunino bambaye imyenda y'urwererane murakaza neza madam wa musore wababuriye cyakurukeye zuban par apka nam randiro de muzeya uza kuvuga guhera mu gitondo dekni kitamuna yashaka kureba Karan na Arjun aho mwinjire muzeye nguye kazana wanje n'unkoreho njewe ndo munyabyaha aya masina oya ibyabaye byari ibizagomba kuba nibyo Imana yari yarateguye oya nari ikunze cyane ndarengera nangiza ahazaza hanyu muze arimo aricuye nakwize yuko amaraso yanjye ndabizi ko yanduye ndetse nkwiriye ibihano nkwiriye urupfu ariko ndifuza mbasembe bazi ibyo buze ninda muka mpfuye impfe nta cyamfite wivuga gutyo zindigi ke har sakamuko ndabizi neza yuko wena nawe ufite igikomere ku mubiri ariko mbere yuko mfa mva muzehe byibuze bwarimo basi mwa mpobeye byibuze rimwe bwanyu ubuzima bwacu ni ubwawe Karan na Juni n'abana bawe baze baguhobere byibuze ngo bwarimwe ni muzehe muzehe apfuye yicuza bahobeye musaza ni sekuru mumbabarire narengereye nakoze amakosa nakoze amahano ntago nakabaye narakinye n'abana beza nkamwe bahorani tumse china wa hakme tumhe wapis ndimo ndicuriza ibyo nabakuriye mwabana mwe nkabangiriza ubuzima abes abeli ki malkin tum ho ubu ngubu iyi nzu ngiye kuyibaha ibe iyanyu muyibemo ndetse n'abana bafate imigabane yacu umurage wanjye mwakirira nza shaka bahe umurage ntago bishoboka hari uwaje kivu bakivu just bekar ho jate hain uwara shaje no muni ntacyo kimaze lekin tu apni zindagi hi bekar kar di ngangisha ubuzima bwanyu zindagi me zeher ko le wale warandoze genda vano muzehe yaruzwe n'ikisore nago akabaye uri muri igizi wa gisaza beli ka ek ek din ka mera hai ubu ngubu buri tafari ryose rigize n'inzu ni ryanje mene zindagi bar teri seva ki hai sangram singh narakwitangiye ngo utambire ubuzima bwawe tu ne to buche har pal bat wagerageje kunyica uko wari ushoboye ariko sinigeze mfa shayden bachau ko inka hak dena mera is wera ko nari mfite umwenda wo kwishyura bano bana hamash मैं एक कोड़ी भी इन भिखारियों के नाम नहीं आप अब सभी रीजन हम हुए ना बजीर हम वो मुगब और तेरे उन्हें से कुबा वो गुण ना बन जिए कुबा इच्छित करूँ सं रबाई नहीं ओ या मेरी कसम तू कौन से थोड़ा रिंग करना मैं कुछ नहीं चाहिए हमें कुछ ना चुनाव में तो चने बिजाने निमित्तुं गया हाँ बस भी जो सभी तुआरी ये क्या कह रहे ओ या उरी कुफ़ गिबिची बड़े ठाकुर wanyise umukazana wawe n'abana banjye uravuga ati bari mu mutima wawe sibyo nzumva umubyeyi aratabara abana dukeneye twigendere tujye aho tubonye nta kindi kintu dukeneye
bana banje muze tugende. Umubyeyi afata abana babiri arabajyana aho kugira ngo bapfe bazira imitungo. Kishaji apne dono saro ko zinda chhod diya. Bofre izi nzoka uraziretse zigenda n'inzima nawe unyumvire. Fanu nta sakte inzoka iyikuze finali birangira kuri sapole haye bariya ni nzoka zikiri ntoya nizikura zizanje nikle nahi. Oh saap to inka baap tha isana wabona wiwe yari nzoka baap mere hatho mara tha abana bagomba gupfira mu biganza byanje nkuko se yapfiriye mu biganza byanje gukitegete tuneki wishe umwana wanje yego meneki narabikoze I did aur uske beto ki hatya nabana biwe nabo bagomba gupfira mu biganza byanje esa kabi ibi ntago byaba esa hi biraza kuba kyoke tere sare khandan ki bwa ku muryango wawe wose ugomba kuzashirira mu biganza byanjye umva umugabo yede kute reba kuno kuboko muzee isme tujhe teri maut ki kali uza kubona mu gicucu cucu cy'umwijima kigabo cyafashe umusaza kigabo cyafashe umusaza ni Durjan kigabo cyitwa Durjan cyafashe umusaza kiramuniga nawe ngo cyamuroze kenshi ngo kirebe yuko yapfa ntago yapfa cyamuhejeje umwuka ntibyatinze bahise biruka sasa kuri Karani na Arjuni nabo babahitane ngo ni inzoka kurikira filime turi gutangira bahise Karani na Arjuni bana banje mwirukanke bana banje mwirukanke dore mukecuru barabakurikiye barabakurikiye nabo bakeneye babice umugabo yishe muzehe sinzi ngo bayabarebere izuba uvuye mu nzira barirukanke dore ngabo bagenda ibigabo birabazenguruka ibigabo birabagota bikira filime baca hakunino baca hano ku ruhande baca no ku ruhande bita baruko bashoboye ariko dis mukecuru nawe ntazi kwiruka wenda ari babiri bonyine bati bikaba ariko sasa kuva ari kumwe na mukecuru ntago bamusiga ibigabo birasika ibigabo birasika Durjani uwa mbere umugozi n'uwa kabiri umugozi tayari abacishaho ananyina baramugota ngo ufite inkoko muve ku bana banye ndabinginze tuve kuri Karani na Juni izi nzoka tuzireke oyu mu mukino uratangiye mukecu biraza kuryoha tugiye kwishimisha reba kurya uriya mukecu reba barimo barabakurubangana hasi barimo barabakurura ku ishema abagabo nta mutima bagira reba no hakurya iriya hakurya ntituramenya ngo Karani ninde Arjuni ninde barabakuruye mu mucanga abagabo nta mutima bafite barabagarura babahuriza hagati barongera babanyuzaho keshuru aruma kimwe arakiruma urandumye sha urandumye urandumye kumutwe kumutwe ukecura ajya hasi kumutwe uyararaka uwambere amushyira hasi bikanga mama yaje rukamagara mama abandi bavuye birukanga bavayo birukanga bavayo birukanga undi nawe akura yundi kura yundi nawe avayo mama yaje irukanga n'abasore bakiri batoya yaje asanga nyina disi nyina ari hasi arebye abona umuvandimwe umuvandimwe bamuriho umuvandimwe bamuriho avayo bigabo bivayo bigabo bivayo bigabo bivayo biri kumubagagura yirwana uko ashoboye yirwana uko ashoboye undi nawe afaye twirukanke tugende twirukanke inkota baramubaza undi inkota inkota arayifata ati yirukanke Arjuni inkota mu mugongo Karani avuze induru ntago yasiga umuvandimwe Arjuni aje nawe baramubaga ndebere nuko byagenze nuko byagenze barabakibaguye genzi barazira ubusa ntacyo bazira ntacyo babahora barazira umugabo mugenzi ukeneye gutwara imitungo ya sekuru yari imitungo myinshi ndetse yari inzu y'umutamenwa genzi bari mu kigero kimwe ari abana bafite imyaka ijya kungana
kumbe durjani mwenyewe durjani mwenyewe ni wa wishe ingote byiri ngote byiri tayari tayari yarabarangije yarabarangije oh sinzi ngo imana yakubara kino cyaho mwabantu disi nyina kumena ngo yapfuye yaje yirukanwa mu rusengero nyina ntago yari yapfuye mwikoba mukomye kandi kumutwe nta kintu bamutwaye ntago ibi bishoboka this cannot happen yaje imbere ya zamana zawe ati uri mama uri umubyeyi ntago umubyeyi yakwikora mu nda cyangwa ngo akore mu nda y'undi mubyeyi atabana banje nabana nahawe nahawe binyuze mu ntambwe yawe yaje gusaba mugenzi yinginga rurema rurema wabo eh ntago wabisubiza no kuri kw'Imana ari impano wampaye jibuza ongera umbi ume indi mpano ungarurire abana garugarura abana kwa nyina ndakunyiza garura abana nyina arasaba imana ati garura abana kwa mama akubita umutwe kwibuye kwibuye asaba yinginga ati garura abana kwa nyina abana biwe bishwe ndetse n'umugabo we yarishwe byose bikorwa n'umuntu umwe nuko yinginga asaba kubita umutwe kwibuye akubita umutwe kwibuye yinginga asaba kano ku bitaro bimwe ahantu hamwe ku bitaro hari umubyeyi wari urimo urabyara kurikira filime ati sunika genzi umubyeyi abyara hano uyaringi arasaba imana yabo hari umwana wavutse mu bitaro runaka kumva uyu nguyu yumva abana barira yumvise abana barira yumvise abana barira asaba imana hari umwana warize uyu yumva amarira y'umwana yumva umwana arira kira filime yarebye imana yabo kumbe havutse abana babiri b'impanga kurikira filime filime dore ngiyi bayise Karani Arjun havutse abandi bana babiri b'impanga mu bindi bitaro ntazi ngo ni hehe kurikira filime sare pyada hote hi maa ko kha gaya aise ki chana ko jisakuza meri daru ki botal ko khayega aise uyu munsi ndaza kukugabura kari keri umva urugabo tere dut kari ne nta mafaranga mfite yo kugura amata mbabara mwinesha umutwe mwese twana haciye iminsi gusa n'udukuraho twavukiye mu kindi cyaro runaka nta mwana wanjye humura uzakura uzakura darampatni ji havutse twana tubiri tw'impanga peston bhai ki urakoze peston bani hi club me kaam karte karte rozi roti chal rahi hai hamari are baba chalane wala tu upar wala imana niyo duhaye bano bana tumara ye dikra nta wamenya edi club chalade wenda umwana wawe ejo azaba umwana wa danje kumbe hakunino ibyatinze baba na barakuze uzanye iki nacyo ndashonje nanzanye ibiryo wa mujinga we nazo dut ke liye rota gute waza n'ibiryo bingana gutyo nta namatuzanye nta n'ibiryo bihagije ufite nayo yari yakuzana ibindi oya ntago nabizana papi hagize banje urimo uratuka so urimo uravuga nabiso umwana afata umugabo umwana afata umugabo abana baragiye bakura mu minsi mike nayo umwana umwe hano yari ibanda ari umurara umugabo aramwiba umwana afata itopito abana baragiye bakurira mu cyaro itopito ku mujura wari umwibye yewe ukoze ibiki babaye chori karke bhag raha tha isliye yari arimo aranyiba none ndamurasha ah byiza mwana wanje uri umuhanga kube hakunino hakunino abana ni ndwanyi abana abana bakuza ari abarara abana bakuza ari abarara abana bararwanaga muri karitsi bikira filime yiswe Karani Arjun Jesu ko babakubita abantu ko babakubita baribuka Karani Arjun twabonye mugenzi baba bagagura sinzi ngo ibi birahurira he kurikira filime hari inzozi ziri kumuzamo dore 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 ibi byose twabonye abonye inzozi afata umuntu afata umwana mukuru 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 arahonda arahonda bana bakuriye ibyaro nta mikinani papa vayo papa vayo papa vayo yawo yawo kwa hafi hafi umwana yari yishe umuntu wasaze wa mugingo urashaka kwica umuntu wamwica
wimukubita eliye to lara ta yararimo araturwanya tabula nawe yarakurwanira bakwisa umusinzi aregidari aje ya urwanya nawe jin bachcho ke kontrol mwana wawe aka faya nahi hota na wo aise hi bigad jate hain naga bana nkaba badafite banyina baba gomba kubaho tangira kwibuka mugenzi mama humura mwana wange turi kumwe metere pasu ana jagarota karota nabi nyina kaza kumugenzi kamufasha ghabrane ki koi baat nahi kabhi kabar bukhar tez hone ki wajah o yari mara rota nabi humura ntugira ikibazo mama jate sab theek ho jayega mama mwana arota ma arabyuka mama kira filime kumbuko yagahamagaye dore wa mubyeyi nyina wa karani na rjun dore nguyu hano ati paste padi tujele baba padi apne suna ibyo urabyumvise suna urabyumvise mbere beti namuje pukara umwana wanjye arampamagaye wange bazagaruka mbere karani na rjun wanjye bazagaruka 20 साल हो गए मुझे अच्छी मियां का 22 के करण अर्जुन आएंगे करण अर्जुन आएंगे बजागरुका लेकिन ये दुनिया है कैसी आरिको ईसन अगर हनु हेजा जिसमें बसने वाले एक बार उजड़ जाते हैं आरिको ये अब अनुभव ये बफूये कभी लौट नागो बजा बगरुका अब देखना पुजारी बाबा बस तेरे जुरेबे मेरे करण अर्जुन वो बांजे बजागरुका दबीज वो लौट कर जरूर दबीज यूको भी सरंजर बगरुका कुंभ हन जाओ हाँ कुनीनो अर्जुन आएंगे करना अर्जुनी बजागरुका पागल बढ़िया वो मुझे चुस्को आसाज अतुर जन सिंह ने उन्हें सिखा दाता दुरु जन सिंह कुंभ इचिनी जिहुंगो निचा दुरु जन सिंह ये बाहा ये उरुपुरु तरंजिरा जमीन पे बैठने से पहले दस्तावेज सोचेगा ना रहता चल जाऊंगी माने विजाब कुगरुरी हम उसको गुन्या कुरुहान Numwana wa Durujan Singh wa mugabo wishaba nabiwe sana kwifoto yabana be arayimena Durujan Singh mwenyewe yiviri yeyo kigabo kiraseka cyabagenze ubuzima bwiwe bwose baraseka twabanye abandi bana bavukiye mu kindi cyaro ariko bo babarakari batagira imikino gobira museka kecuru uru musaza bita tujye apne beto ki maut ka bisa na utaramara kwizera yuko abana bawe bapfuye yele gakira ibi ngibi tasvir par chada dena ukifotozanye use har roz dekhna taki tujye yakin ho jaye ki tere bete ab is duniya buri yohora kubwira abana bawe ngo nabagabo ngo nabahanga Dore nanjye akira ngo iki ngiki sha nanjye akira iki batangira kumushinyagurira baramushinyagura ni mukecuru tabigendera bahita bacho ariko mukecuru ngo afite ikizere kwabana biwe bazagaruka padi mera beta Suraj Singh bila jara mwana wanjye agiye kujya mu mahanga kali ma se ashirwad dilwane laya ari muzanye hano kugira ngo umuhimi gisha y'imana y'umubyeyi mako tarpakar nyuma ibyo wakoze ase apne uri murasaba imigisha ngo y'umwana wawe uyisaba imana wekesha uvuze ngo iki pek to tujhe mere ahubwo uzasaba abana banje ubinginge ubinginga ubasaba ubuzima bwawe yuko bwabohoka itino har subana bino bikumpaye bino maye ibingi bibihwanye n'imirambo yanyu ko muri batatu mera nam bi durgane biraseka ariko mukecu yaad rakhna durjan ibingi buzabyibuke durjan mere bete abana banje bazagaruka mere karan arjun aayenge karan arjun bazagaruka ore ore gicu re we wapas kahan se uta sa urupfu rugaruka zameen ki chhati phaad ke aayenge dabizi bazagaruka baze kuri yisi आसमान का सीना चीर के आएंगे ndetse ikirere kizafunga kubgaho biyizi kumba kwavuga ukwavuga dore abavuga dore ngaba barakuze haciye imyaka 22 bari hano muri ringi bari kurwana mpano nyagasore mukecuru kwabikeka uko abizi niko bimeze dore karani margalia uyu mugabo namurangije mukubite mukubite mukubite
Dore karani, dore karani Salmani Kani. Kumbe haraho yavukiye, yavukiye ahandi mu kindi cyaro. Ndetse yabaye indwanyi, ni indwanyi karahabutaka. Dore filime ngo iraryoha. Bavutse bwa kabiri, barongeye bavuka bwa kabiri. Imana ikora ibitangaza. Ariko ibisinzi ko bishoboka tu. Ibi ntago nzi ko bibaho. Niyo atari bya filime. Umwe mugenzi yari indwanyi arwana muri ringi akorera amafaranga. Sinzi ko uyu nguyu Durujani we yamukiniraho. Sinzi ko ya mukinisha kiki kiki ni indwanyi gukubita akagusohora no hanze ya ringi. Hano yigomwa umugera akawugutiza. Ashize umuntu hasi. Uri umuhanga urarenze uragatangaza. Hari abakiri bakaza bagasheta. Ubikoze neza ukoze ibitangaza. Dore amafaranga yawe uyu munsi urayakoreye. Uri umuntu wacu. Uri umuntu wacu. Hano hari uwagufasha agafuka. Kumbe hakunino. Mutse shadi kareka tu? Amujiga nanje. Amite jaka anda maru? Je kubangiza ndabangiza. Ndapenda maru. Ari hari bigabo byazaga bikabisha umukobwa ngo bizashinyeranwa nawe. Are hari ba? Mujende mu bure mbabure simba bune. Ha ngo ratan tuje dulle pa ne milega. Are kya samasya apna apko? Are birukana kumbe hakunini. Isi basti karane wala lagte hai. Aap ye bataiye ye. The urabana uriya muriya. Are usko kya puchta hai tu? Karani tujhe ki main ladki hu yaar wasani nda mari mama rakhe na mere kisomo kya samasti hai bhai ruka mujhe gaya ruka aga kubga na gasazi dekha azan wabibonye kwa nagina tha oriya mujinga nda muhabuye sha ndamwemeje isi mere yuko data bahondagura mera hath kisi aur ke hath nje ubganye nzabihanira mundia urumva sha kamukora mu bwana ari igendera beti ni karani wo tujhe ghas de rewo kuna takwitaye usike piche diwani bani rewo kuna na uwe usika jizu kwa wakaita yirukanga jo tu usika hat uri kwa imanu rarenze karamu ngawo shika gabo uske hat me jo bat na wo kisi or data rarenze na umuhanga bachpan me ek thappad khaya tha mene yanyi jishuja kurugwana kuburi yangu mitu mungu ingu mimga gaita gwa hasi lekin jis din tu thappad khaya na na umusu za kutayuru rushi kilana bhul jayega uzahita uiba jiru kibinu bijo sutechereza Mbungu yuko ya gatashe Asanga uwazi nga se Numusinzi angu nzoga Kuchinie kuchinie Hei naacho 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 nungoza ni imiti Ni imiti Yaru umusinzi Yama naga numusazo umusinzi humurije Dawai ki botol me sharab Uyimura nguari keri Ma dawai karidne kili Khun pasin None ukabe ishango ni imiti Muchimbachi kugura imiti Ukanwa nzoga umu numurozi Uyimuri yahura Artu marna chateo Urashaka ngutabari cyangwa urashaka kupfe. Sadarja. Haracyari gihe. Urahinduka cyangwa nago uhinduka. Ni karani, ni karani. Hakurya aho yarari, hakuno hari undi. Wow, stad. Kumbe John River. John, kumbe Arjun. Arjun no warahari. Bavutse ari mangara abana babiri. Bavukira umunsi umwe bavukira hanze. Kumbe hano hari umukobwa ureba eh igisoni. Urugo rwarururana rwa hano ku ruhande. Do. Hano. Rugaru rurashurashisha amatopiki. Do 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 do. Amazing. Kigaragara nuko Karani Arjun. Nuko nyina yabyifuje bari baravukira. Buranza ari umuhanga. No muhanga cyane nanjye zanyigisha. Bije ku trading telling master banako. Jewe namara kwigisha none nzahita murenga ndenge mwarimu wanjye cyajyonye. Avayo. Azimbere y'umukobwa. You are terrific. Akhire itni achi ghursawari ho Umaze gutera imbere rwose usigaye ubizi birenze uzi no gutwara ishofari cyane umutima wanje niwe nashize kuri ibi gusa ho dil to inka bil ne umutima wawe niwe nashize kuri ibyo sibyo niko yi tenga ya roz aadha ghanta pehle hi aa jati hain kya karu nawe nakwigishwa ba wabimenya none nkuri iki aisa dil lag gaya hai ufanye na jano nahi lagta ndumva nashaka gusubira mu rugo door se patang khinchi chali aati hai kumana gakobwa kya ho gaya mera lagta hai tumko Wo ho gaya hai. Wenda bisa naho nawe wabikunda namutambi kwigishije. Ibiki? Biriya nyine nakoraga. Arishimye. Lekin kamal. Dohi. Ubara twahuye. Itna laga. Ubwo rero ni ishimane ni shafari yanjye. Mugambo. Mugambo. Mugambo ni Mugambo ni shafari yanjye. Bahita Mugambo na hita yivuga. Oh. Hey. Okay, Mugambo na ishimye. Kosi bi lagav ho gaya hai. Aur kisi aur se bhi. Nani sananje wankunze Mugambo? Kisi aur se bhi? Kisse? Unawe ya gukunze wowe ndese Sach Ha Kasam se Bavuye shukuri yego rahira no kuri kwimana ndarahiye
ndabibona mu maso yawe ariko nkeneye kubyumva ubivuga yuko unkunda gitagira gutereta nkeneye ubivuge mbyumve ko ndabibona mu maso soma ugiye kunsomesha uko pito se umusenzi nawe utangiye kwigira ibintu by'urukundo utangiye kwizanisha ibintu by'urukundo tumne kati se dil laga liya abantu barakundana none wowe wikundiye ito pito meri kati lele gaye ito pito nayiguha ariko nyine ukampa umutima wawe ntabwo nzi uko bagikoresha oya nabikwigisha ukuntu bagikoresha isko dai hatse urumva fata gutya isko pakro arafata dai hatse ehe no hano ugakurura hano kumbe umukobwa agiraga bodyguard arabibona uyu musenzi ajya gukina ku umwana wa boss arakurura ahindukije hakurya ageza kwa John Rive abona urugabo ruraje ye moto genda uriya ninde uriya bodyguard uriya yitwa hiponi bodyguard wanje I hate him Ndikin je kumurasa papa yaramunyohereje ngo ajye ndinda Karina yagira unteza ibibazo ahita ntabara LL Ha? Eh, wajya gutabara. Cha. Eh. Zara. Ano reka turebe ya gutabara koko. Hata umukobwa aramusoma. Kitume yakose wabaretse. Ugiye cyane ku Rwanda. Joni baramutarura. Baramwirenza. Joni, kivayo. Tumne. Ni wowe ni njewe. Uri kumwita baby yego. Jumbalia. Wiki ushaka iki? Kwaza biki? Kirarwana kiriyenza. Kiriyenza. Ni ari Juni, ari yenza fata umugabo. Kigabo ni kinini. Ariko umugabo si ubutumbi. Ano hipo imuchiri siri kumuhome tono kwa mogambo itwari kigabo mogambo ishavari itwari kigabo do ngo ni umurinzi ngo ni bodyguard ni baba bodyguard baba dafite natubaraga ariko no gusa ubwo ni bahamisi bamadiba urumva bamwe baba babyimye igisore ni igikubagayo cyaje ku mugabo w'abandi kimudunda ha imbunda yanjye irihe dore bose avayo amushyira muri butu tayari muri butu uzi kurwana burya uri umuhanga urarenze akobwa kishimiye umusore none se none se urabona nta kintu ufite kukwigisha nakwigisha nko gutwara ishevari nyine uza urama kabizi ukamwe kwitaba nta nubwo ari no kwitama kwanza ni ku munwa Wiki Joni biramucanga arakamuha Joni biramucanga uyaza ni munda Niko ugiye he Iyo wibeshya nari kukwica Muze yavaye Ni baba Eh imitima yabo yahuye Ndese imitima yabo yagitemera no mu mitsi marasa ratemera barahura Nabona rwose nanjye sinzi byari byo nkabona ni ibintu byiza Wiki Are musen Uya no wahe Uriya no hakuriya Ki bolat me tere ko bhunda lega Sala khadin dada kon ke ki mafi Jawa na muhereza mu yiri sinya nka muhereza mu kuzimu Kon tha wo gunda Phool ke sath ek kanta tha Nikal kar fenk diya Sabaz dikra sabaz Hani gisore ni gikubaganye mugenzi Ndetse baragikundaga cyane Mera astubal zinda bat Are tu nahi hota Nabonye uri umuhanga mu gutwara ishevari Ndetse nakifuza yuko nanjye wazanyigisha Tera kitna ehsan hai Nakwishimiye cyane Are nahi uncle Oya uncle Ehsan to aapke hai Aapga ninjye wakwishimiye Ma baap ke dehant ke baad Aap hi ni to Nyoma yuko ababyeyi banje Bete jasab Nababura Ariko bankundaga nk'umwana wabo nawe waje kunkunda nk'umwana wawe ara dosta ayiso yari inshuti yanjye kikiya dosti ibyo nakoze byose nabikoreraga soko yari inshuti yanjye bi tumara horse riding ka student ane ka time ho gaya chal nakwigisha gutaje tujye rujye kunyisha gutwara kumbe hakunina nari ndi kumvuga sasa aba bafite foto ya karani baragara pisemil ni muhura byibuze rimwe zahura nawe are beti tum age daddy don't move mwana wanjye wagarutse kumbe wa mwana wari uri kumwe na Arjun Ni umwana w'iki kigabo gifite ifoto ya Karani. What? Magupar. Mag. Papa nagukubita. Azanye ni tapito. Nari Junior yimi Karani nari Junior yimuha. Mwihangana amazi narancanga. Ararasa umwana. Cyane kirari gisaza. Mwana wanjye nibiki uri gukora? Papa ni tapito. Niyo bampaye ndimo ndayitoza kuyikoresha. Ready? Wari wagiye kwiga gutwara ishofari. None icyo gikuye he? Ye, kati gaze yake. Icyo ni igiki? Zindagi mein jo papa tuza socha nahi hota imipango yahindutse kabhi hota nahi ubu ngubu nibana panga kwiga nibindi kabhi ho jata hai aur aaj bhai wo wabuze byabaye se kamal ho gaya na huya no musara umwana mwiza niwe wampaye ito pito jugal biki kya kaha tum kuch samjhe ji ha ni ibintu navuze urabyumvise ntabwo mbizi nanjye sinzi ibintu navuze arawo telefone hello yego ngwiki waza hano ryi byagenza bite ngo ni ndagara eh byiza umunsi mwiza nyakubaho sexena jab bhi main garuke hakunina duniya se bahar nikalta hu to mujhe ek hi duniya yaad aati hai aur wo hai bihar waj dosti ki umbe isauri ya mukobwa aziranye na Durjani turamuzi
अब ये दोस्ती की दुनिया बहुत जल्द रिश्ते ndabona ubushuti dufitanye mu minsi mike buraza kuba umubano beta suraj mera hone wala mungu wawe suraj agiye guhinduka umukwe wanje sasa agiye gufata durujana agiye gufata wa muhungu we amushyingiranye n'uyu mugabo ise wa mukobwa Suraj na Sonia bagiye kubana mu gihe gito cyane bahita bajya kuba mu Bwongereza miti bade saksena byiza uvuze neza reka tuganire ku kindi sasa kitari icyo durujana hamari dosti me कड़वाहट का जहर ना पड़ सके ना बुरोसा ना उंगा बुझा साकारा मुबुशुत्ति बगा वो हमारे माल की पेमेंट अभी तक नहीं मिली अच्छा फिर तभी जेंशिब जाकू कोई शुरा मैंने ना बच्चीरे को माल दिया है वो जरा पेमेंट में अरे कभी ऐसा ना हो इनिशु इरिमिरा थी डी पेमेंट आदमी है इसलिए मैं चाहता हूँ कि उसे दूसरे वो वाउरिया मुसले अरु मुहांगा मैं पैदाइशी तुरंत कुम करेशा यह हजम फरंगा ना बिजी आराजा गुखरा कल्जी अपनों का खून रेखा उमुशुत बगाचु बुकरे nanjye nkomeza nica abantu banje uje meri pe umura amafaranga ngomba kwicyoroza kuyaguha vuba cyane arangira nko mu cyumwe gari go rogde we ukoze biki kucyuhagaritse imodoka reba imbere sinzi imbere hari iki sinzi imbere hari iki ariko se wacyi wafuye wacicuca umbe imbere hari uhari wa mudamu wa mubyeyi aracyagenza abantu bagaho oh buriya umuvumo w'umubyeyi yakose lage bisa naho amu maso yiwe mugame ndumva kali ma utara wenda imana yacu iri mu biganza bye bishwase ye bone he confidence afite bisa naho abana biwe barimo baragara lage ke raste me kai ho kunakaza mu muhanda bara to hisab kar to ra bosu mbabare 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 da mbabare आज इस बुढ़िया की कहानी खत्म ही कर दीजिए रेखुरा मुझे तुम रंजी उयु मुंस इसकी बातें तीर की तरह चुभती है आए मगा मुफसा याबरी मेज़ ngo barangize no mukecho mugonge mugonge uvuze ngo iki mubone yamaze gupfa ari muri yoko mana ठाकुरो के शान के खिलाफ नागिन ngwanyi sije zica umuntu wapfuye ari nayi ठाकुर ta yava mugonge uya zibaje kugonga umukecho baje kugonga umudamu kira filime filime iswe karani arijun baje kugonga umudamu ho bamuhora ubusa kira filime bamwiciye abana bamwiciye umugabo kira filime hari uwamukuye mu nzira umudamu arinda kwiyahura umugore arashaka no kwiyahura kubera icyo uri muri kura biriya wabaretse bariya batesha umutwe icyaro cyose kubera icyo ushaka kwiyahura ninda mukapfuye tuk tuk kiya jati nubundi naba narapfuye igihe kinini urupfu ntabwo rwandimbura ahubwo ni njye uzageza mpaka mbarimbure abana banjye bazaza babarimbure intwaro z'umubyeyi karani arjun bazagaruka kumbe hakunino aba barara barota ngo mama mama aba bana aho bari aho bakuriye barara barota bati mama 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 kumbe hano arjun arana na joni rivu ariko se uri kuvuga ibiki ariko se uri kurota uri kuvuga ibiki genzu kwarota hari ibyo abona bavuke ahandi bavutse bwa kabiri urabona ibikomo ukabona karitsiye babagamo ubona imirinda nkuba ubona ubucyaro babagamo imisigiti ubona urusengero n'ayamana yabo genzu akabona yirukanka mu bihuru mu byatsi ati kara ati irukanka arjun yibuka ari umugati ati irukanka arjun yona aramubyutse yewe uri kuvuza induru ufite ikihe kibazo ari imana urimo urankura umutima uravuga iyo uryamye uzi kuvuga uravuga ntabwo ubona ko umutima wanjye wawukura urankanze nticyagerera ikigo urankanze amagufa yanjye yarashwanyaguritse yabuze gato cyane kirarira ariko se ubundi iyo uryamye muvugana nande ntabwo mbizi बचपन से ही मुझे कुछ अजीब सी परछाइयां आई को हरी बिनु बना भी अभी तंत्र को ये मेज़ गाऊंगी जो मुगा ना बगांचे बिसा ना हो हरी उन्हीं मोनो दुफ्ते निसानो नाज सासा अबांग बन हागु बाबाना मेरा बिसा ना हो हर अबांग बानो दुफ्ते नि अमरसा हुई ये दारम बना कोई चीज़ जो मुझे अपने भाई बिजेंदा भी उंगुरा मुंसो जियो नि जामी मुझे पका रहे मुंवा बारा मा मगरा आज रात तो मुंवा इबीबा आज रात तो ऐसे नि बिचाबा यूमुंसी ntabwo byigeze biba kuva na mbere abaye ibikize ni ibiki byabaye umugenzi bavuka ati hari icyaro hari n'inzogera mu rusengero hari n'inzira nanjye ubwanjye nibonyeyo
nirukankana ndi muntu dusakuza tuvuza induru haga jun haga ambwira ati irukanka Arjun irukanka jun haga irukanka Arjun irukanka Baba kungi ulti kare Ajay iso arimararuka cyane ari kuruka maraso kumbe hano karani ahari Dr yavuze ngo biri seriye ngo none ngo biteye ubwoba Dr ungali wa sar chuka hai operation karna padega Rekeri zamwangije ibihaha n'impyiko Kitne peso ki zaruri kira filme sasa abantu munwa marikeri menshi mwumve Chera Dr ungali wa Rekeri zamwangije ibi zamwangije impyiko chuka tugomba kumubaga tugomba kumubaga Kitne peso ki zaruri padega kene amafaranga na gute $10,000 by'idolari Jesus gaho mu mubage sinzi ko aya mafaranga yafite yaje kuyarwanira ni karani ko yari umurwanya rurwana uye fight arega hame haru nutsindwa kuko aje muje motse jitna bora ko uyu munsi ngomba gutsinda kugeza ku rupfu ni kutabara ubuzima bwa data nyene ibihumbi 10 yaje kurwana indi show iraje shadora amafaranga mu yashaka yaje kurwanira amafaranga ariko yabona ibihumbi 10 babage papa we bana babiri karana Arjun bavuka bwa kabiri umwe yagiye kuba handi n'undi abahandi ariko handi baba umwe yitwa Ajay undi sinzi uko bamwita nago turabyumva nyene amafaranga nago tu ibihumbi 10 ho yaje kurwanira amafaranga harunduza harundi uza ngo mumene mukome yaka favorite Ajay yego arahari Ajay Ajay yagiye kwivanga mu ntambara arashaka amafaranga yo kuvuza papa yaje muri ring baramutinya ikigabo kirahabuka yahoze ari champion muri no ring sasa ba bagabo bakire baza kumureba hano kigabo kiramufata kimu koma akantu kigomwe ingumi kirayimuha gomwe ivi ku mutwe kira mwirenza Ajay bemeraga ajya hasi ye jo mar kha raha isi ki photo dikhai thi na tumne ja ariko se uriya ntagare wa muntu twabonye urasa umwamaye mu ifoto se uti ganga kese bege let's kwari gukubitwa byagenze bi bari baramubonye nk'umuntu bagomba guha kazi dore kigabo cyagiye kuri Ajay kirakubita Ajay hano yitwa Ajay ariko mu buzima busanzwe yitwaga Karani yaragiye arakubitwa yaje gushaka amafaranga kigomwe ingumi kirayimutiza ho ingumi uko akubitwa wanye ingumiza hari ibyo atangiye kubona sasa atangiye kubona ya mashusho nawe ya kera babica we na Arjun kigabo ko kimwe agera akabona ni bya bigabo byamubaza ho ingumi ikaza akabona ni inkota ko yafashe inkota niko yafashe ingumi ko yabaje ingumi kigabo ha umutwe arakizinga kivuna ukuboko Jay arongera asubira ni kuzo yori kigabo yambara ikigabo yari gukora ibiki turatsindwa akina gahanze yeko umugabo usharahondagura baba kire bare bafite ifoto ye bosha kumuha kazi inorje dora Jay kumugabo abakire bareba hano yarakaye keneye amafaranga yo kuvuza se rewe utamwica usuri mu bintu keneye ibihumbi 10 sibyo gusa kwa keneye ibihumbi 10 uraza kubura imirwano yawe uroza gutsinda akubitiye umuntu hasi ntago byemewe nari nzi ko nkeneye gutsinda ntago nzi ibyambayeho akubitiye umuntu hasi kandi ntago byemewe bivuze ngo yaratsinzwe yazanye tekinike zitemewe agenda abakire baramutangiriye akira amafaranga bamuhaye amafaranga babyumvise ko akeneye amafaranga akira nyuma yo gufata amafaranga umaze gukora ibyo ukora uzamenya uwo ndi we aka kanya duhuye ubwo iso aracyafite ubuzima azabaho
dore business card yanjye yaje yirukaje kureba se yaje gutabara se ise yaciyeho ise yaciyeho kera yaje azingoje gutabara data aje gutabara papa ise yari yamaze gucaho ndetse yafasha amafaranga y'abakire sinzi ngo bashaka kumukoresha iki yabahaye business card ndetse ngo bazamuhamagare azabahamagare umbe hako nino haraho yaje jiya mera nama ajay urinde nitwa ajay ji ha nyene saksena gahinjira muguhamagarire ko yakinjiye yaje kwa boss boss saksena telefone aze telefone wayita bibaze yaza kuzanu gafata telefone yabantu kayita hello ego kon wahamagaye kurikira filime ninde witabye nitwa Ajay hahamagaye Arjun mwenyewe umuvandimwe we nibaziranye magar Saxena saab ke ghar me nane se ni wowe witwa Saxena se witwa ngori Ajay uri munzi yabantu naam ka aadmi to hai nahi uri munzi ya Saxena main yahan pe mehman hu yendo mushitse is duniya mein eh ako ako musa ubuze gute muri yise aba mabashi twese turabashitse apse mera tar to telefone yanje gute izikagwa kuri wowe kirakubagana ni nkubagaje karte karte hum dono ke eh wenda reka tuganire sasa wenda imitima yacu wabana yarahujwe yarahuye cyangwa se turi inshuti dosti ngira turi inshuti dosti karne ka shock nahi ntago ibyo ngibyo ngiye uri kumbwira ntago bindeba ari serie shop ap to bade kadak ahubwo se ko wigira serie cyane kombona wiyemeye wigize uwa danje अभी अभी अपने बाप की चिता को आग लगा के ना कमाई नहीं कुछ रियो चाह दाता दाता इतब जिमाना अरे सरी शाओ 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 जेरी सरी देखिए जरा वहां से सोनिया को बुला नने से वाम हम अगर ये सोनिया उरुंवा ukabwira yuko ari Vijay uri kuvuga mukene sasa uriya yitwa Vijay undi yitwa Ajay eh hangana gato si sonia ke liye phone ni we sonia bara gushaka kutere eh wo buretse buretse gato ndaje phone ikal gaye aragiye sonia be telefone hada mugabaye tafaye are baye sonia mwana wagira vuba tugende sonia ke liye Dufite kugenda ku kibuga cy'indege yagiye umugabo usaksena arebye umusore bari pitaje gitabiye twese iso ameze gute data yapfuye yehe nari ngugaruye amafaranga yawe nari ngugaruye ibihumbi 8 nari nakoresheje ibihumbi 2 zaya gusubiza nayo cyanzu n'umusore utuje ndetse ukora ibintu byose ku murongo yari yakoresheje ibihumbi 2 yamuha ibihumbi 8 tumari nyo kudari wali ada muje bahut pasand aaye bisa naho uri umwana wiyubaha mere liye kaam karoge aapke liye uzankorera Nkuriki tubari takat tumara janun tumara imbaraga zawe kwazi koresha ikindi kintu kirenze mujye pasande nabonye ko hari cyo zamarira mu maso yawe uzankorera lekin aapka mujh par bapa nakabaye imjanze ariko nkuri imideni kal nahi nzatangirije isi ba wapane jo ratangira nona airport jana dufite kujya ku kibuga cy'indege yahise ajya ku kibuga cy'indege kwa uyu mugabo yajyaga kenera bodyguard urinda umukobwa we sinzi niba ariko kazi bamuhaye aba ngabo kubaka fantastic uncle urugendo rwari rumeze rute soni ari prize tumara ghar pe intezar kar rahi hai ategereje mu rugo chalo kya bahar meri ek safed mat baje kwakira sasa wa mwana tum chalo main custom se waturjani yaravuye hanze kuri cyara filme yaravuye mu bwongereza ndetse yagombaga guhita ashingiranwa nande na sonia all right I'll see there sawa tugende Kumbe Ajay. Hey. Yeah, we shot. Iyo. Ni modoka. Gari Saxena saab ki? Ya Saxena. All right. Ye briefcase gari. Okay. Gachira chira no briefcase mu modoka. Gahambe. Chira byanga do rewe. Right. Ye briefcase gari. Chiri bichi kapu mu modoka. Ke chuka no buroro je sanda kuze. Tumne suna ni maine kya kaha? Ye briefcase gari mein rakho. Ni hangana. Tumne suna ni maine kya? Ibyo sana ko byumvise. Briefcase gari mein. Chiri chiji kapu mu modoka. Shahara suzuguru bare bab ka nokar nahi hu nago jewe mfasha so nago je ndu mukozi wa so mwihangane uve all right ye briefcase gali mera yo chiri chiji kapu modoka ihangana ariko tumne suna ni maine kya kaha ye briefcase gali mera rakho nago njumvise chiri chiji kapu modoka arahindukira gache atuje main tumhare bab ka nokar nahi I'm not your father's servant je nago ndu mukozi wa so joke suraj singh ke bab tujhe si ka naam leta hai Uratinyuka ukabwira umuntu nka Suraje nkanje? Ah, umwana wa Singh akubise undarabana. We nta mikino gira ikintu cyashana kigomba gushyigirana na Sonia. Daya ha jeb me rakh lo set. Byaba byiza ufashe koko koko ko gusubiza mu mufuka. Baya hatse kana kana padega. Cyangwa se nguce niwe ngera kurya ugyurisha ukuboko ku bumoso. Oya vayo. Logi mulakat ho gayi. Eh nakeka mwabaye inshuti mwibwiranye kumbe ukuntu wibwe uyitwa Ajay. Yehe Suraje. Uyitwa Suraje Singh. Kamageta. Ni sheri wa Sonia.
itachi kwega do Oni sheri wa Sony Bedo do do Sony wo bavuga Sony wo bavuga Drano yiberi Wayi kundiye VJ cyangwa se Arjun Ano nti bibacange Ano bwa bavukiye bwa kabiri umwe yitwa VJ undi yitwa AJ Ndetse aho babaga bwa mbere filime itangira bari bakuru umwe yitwa Gakaran undi yitwa Arjun nti bibacange Uwo bavuga ngo uzashakana na Suraj Singh do yibereye kumwe na VJ yibereye kumwe na Arjun Jati ho main jaldi hai kuri kera filime bayise Karan Arjun wo kyon bhala jati ho main jaldi hai kya ghar ke jiya wo kyon bhala Aracyari genius uvuga ndetse rwererane mutumukeye murumuna w'Imana kibamba mukuru wabo ubiri inyuma jati hoon main jaldi hai kya ghar ke jiya wo kyon bhala abantu mwese mu nkunda ndabashimiye cyane ndanabasuhuje cyane nimero yange ni 0712 12 0728 9 filime yakuryoheye singombwa ngo umpamagare yandikira aka message umbwire uti genius turakwemera turagufana niko ye तुम पर मुझको यकीन है खुद पर यकीन नहीं जाती हूं मैं करण अर्जुन नियो तुरेबा नि जीनियस वो क्यों भला Yango mbibutse ko dukorera ku murenge Agatenga aho uri busanga icyapa kinini cyanditseho Good News Media Ni uri busanga Switch Movies Ni uri busanga filime za Gaheza Savimi ndetse na Genius All right Jaldi hai kya Dhar ke jiya Wo kyon bhala Genius Arjun Karan Karan Arjun Iyo tureba Yacha bakunda cyane Nawapenda sana Atiku vutu Atiku tiku Nakaririmbo Atiku tiku Avutu vutu Aankhon mein tujhko bharenge Kal tak tabhi jee sakenge संभाल ले दीजिए होश में अपने खो दो कितना प्यार न दीजिए
guceceke ngo mubanze mubyine mwumva akazi ki muryoherwe okay uncle main jab se yahan par aaya hu yahi sun raha hu vana jana byose nabyumvise wali hai sonia aa rahi ho sonia ari mu nzira arabahageze byihuse bese sham ho gayi lekin sonia ka kuch pata jahere ni jono ne bigeze mu gitondo ntagaraza wala joke yelo edere sonia araje yaje irukanka na mwana w'umukobwa bamuteguriye umusore bagomba kubana ariko ntabyazi ari tumho ki na to airport le nayi ndebera twari kujyana ku kibuga cy'indege none ntago waruhari no mu rugo ntiwaruhari ntago sunna chahta nawe ndebera pare tu mujhse sunogi ya apni kuch kahogi lo अब तुम्हारी क्या सुनो ओया वही ना गो ना कुंफ क्यों ओशा कुंफ की रिबिची क्या ना तो अपनी भूल जाओगे और अगर अपनी भूल जाए वही ना मनुमंगे जाने का मत कोई और मेरी याद नहीं है पवायो तो बताने में फायदा चिचिरी बिगा अंबो काम में फायदा नहीं वो काम करना क्यों क्यों जगह उम्मीद बाय बाय अहो गंदा ना जी आई तचो निसोनिया व्हाट अ जोक है कुछ यारी कुछ ना क्या कह गए आवाज़ नहीं कुछ अंकल अंकल समझे यार आप जो विषय में नफ़ुज़ बेटे मैं वेरे गाना इन हाँ गोंडी जी चूचू बेहाँ कुनीन रुकानो कुरहान देख लिया आप लोगों ने नहीं बोलिए गन 3 इंच इयिंबुंडा इरारासा को किमेजे nga machinika nikarahabutaka चुर कर सकती है इसास रिमे गुसरिरामेन मोती चुर कर लाते हैं वैसे ही मैं जान लेवा गन हरवाश कोरिक अबांत इयिंबुंडा नो मुसिरिकार दिस इज नॉट अ जोक इनागरी मिचिनो जेंटलमैन kwezi gushize rene ke baad in guns ki delivery au kwezi kuza izimbunda zoherizwa ku mipaka kitara ठाकुर दुर्जन सिंह के जरिए ये गन्स हम तक पहुंचेंगी इजिम्बुंडा जाजानवा नसुरज सिंह जिसको जितनी भी गन्स चाहिए अपना अपना ऑर्डर बेहतर गन मिवारे मरी बुझे गुटकुआरा यस अंकल लगता है कस्टमर नहीं आया दाचे कहूंगे मुबचिरिया बावे नागो बिशे इजिम्बुंडा जावे अब यागुरी शकिम्बुंडा बेईमान हो गया है पिछली मर्तबा उसने जो हमसे माल खरीदा था उसकी पेमेंट नहीं की और जब भी हमने किसी को उसके पास पेमेंट के लिए भेजा uza gutwara imbunda nusha kumukopanda mukopa ariko igenza zohereza abantu banje baza gufata amafaranga n'abakopye mugomba kuzajya mwishyura us lohe ko kaatne ke liye maine ek loha taiyar kiya hai nakoze umugabo w'icyumugwa mugabo ukomeye uzajya ukemura ibibazo byanje yazanye umugabo mugenzi ajengo ajya kemura ibibazo bye ugiye kujya yishyuza iminyenda yazanye AJ amugira ingwanyi amuri mideni ry'ibihumbi bibiri kagaza hano bagahita bamuhemba umugabo ni Saxena yari umunyabyaha Peter apne Peter we phone par baat karo kura telefone yawe kuri iki gicucu kaho yato akar mujhe meri vugana nabantu babo babwire abanyishura amafaranga yanyu ya akar tumari clash le jaye cyangwa se bazaba twara umurambo wawe ya kunino kya bate mundia nicyo kibazo chick na banda ore mashaka ngo be mwiza hano mu cyaro haraga kobwa bazanga kaga turage ariko kakana keza kikundaraga uyu musore yela akira ndashara karza pora imyenda yanjye yose ndayikuyemo ndakwishyuye karamukurikira sabka kaza chuka rahe myenda sabantu bose kugenda bishyura iyo zanyishyura ryari wowe hari amafaranga wangurije se wari yatwaye tune mutse bo liya hai chupa namu ndiyo nwara amafaranga ngo agira amahoro samjo nahi aho mune ntago nyumva tune do is lucky ka dil watwaye umutima w'umukobwa watumwariye umutima uranyishyura wiki umukobwa ja ja karani me shakal irebe mu kirahuri rero niba uri umukobwa wora uri umukobwa wowe watwaye umutima w'umukobwa uhe umukobwa Sina gundo mukobwa kaje kababaye. Kaje kababaye kiyambika nka gahungu. Kazano ku ruhande gafunga inzu yose. Ni agakobwa ko mu cyaro kambara nk'abahungu. Watwaye umutima w'umukobwa nguhe umukobwa. So urabona uri umukobwa. Kaje kakuramo imyenda kaza kwira mu kirawo. Si no umukobwa. Simbona no tunyonyo ari utwa bakobwa. Nikeje kumana. Karaje. Gakuramo ibigofero. Kiyambikaga nk'abahungu none barakabwiye ngo ntagaraga ko ngo ntagasuka kurikira filime araje kambara nk'abakobwa kumbe disi ni kenya akoshye mana मेरी उम्र दा
umuntu aranyandikiye arambwira mwihanganira yindi gusoma ka message arambwira none ngo muvandimwe w'amakuru WhatsApp ngo yiriya namba ngo ngo uvuga muri filime ngo ntagikora nyakupfa wese udakora waranyandikiye byanga guca iyi nimero yanjye bakuri WhatsApp niba no kuri mobile money 0792 12 0 7 2 8 aho ngaho hita ujya muri momo urumva muri mobile money kohereza amafaranga ukareba ko iyo nimero ikora ubundi ukeneye kumenya ko nimero yanjye ikora ntukayihamagare yohereza amafaranga urebe ko agenda Nikarani Arjun Tureba Salmani Kani na Sharukani na Jini Yasin nitwe turi gukina iyi filime uyu musore aratuje ariko ni indwanyi ndetse n'umwicanyi batangiye kumukoresha akazi k'ubwicanyi kugira ngo yishyure umwenda Saxena amurimo w'ibihumbi bibiri afite ijwi mama pagal tujhe hoye pagal tujhe kar dena pagal musore aratuje ntavuga menshi aracecetse ariko ni ndwanyi musore ndetse twabonye Arjun ari we VJ kano kanya we ni nkubaganye ni nanga yibereye aho ariko umukecuru ahantu ari mu cyaro aho bakuriye ngo azi neza yuko bariye abana bazongera bakamugarukira azi neza ko abana be batapfuye ariko uzi gupfusha abana babiri icyarimwe birababaje biteye agahinda Nicyo kibazo se? Ntacyo. Yabonye mugenzi ibikomo. Ahita mugenzi yibuka ibikomo. Ye Julia. A
ati ndibaza bino bikomo yibutse ibikomo bahaye na mugenzi kera filime itangira atangira mugenzi kwibuka dore bya bikomo ngibi nyina aracyabifite ndetse yarababwiye ngibi bikomo nzabiha abagore muzashaka nawe yatangiye kugira uko yiyumva ni Ajay cyangwa se Karan aracyafite udufoto twabana be tumanitse yaje hano Sonia mae tumhe sirf ye kaanch ki chudi ati Sonia nakugura nyine bikomo byo mu birahuri nege ne ariko bitari bya zahabu usufite icyo kibazo uyu munsi kaisi baate kar rahe ho uri muravuga ibiki Sonia yego maine tumse pyar to kar liya naragukunze naguye mu rukundo rwawe ye nahi socha ariko ntago nari nzi ki tum mehlon ki rani yuko uzaba igikomangoma kazi ntari umwami ngewe mae tumko wo sab sukh de sakunga tumhara ntari igikomangoma sab sukh de sakti hai oya ntugira ikibazo humura byose ibyo wakora ni byagaciro amafaranga ntacyo afasha umugabo magar nim nahi kharid sakta ariko amafaranga nanone afasha umugabo kugura ibintu bihenze ariko ntagafasha kugura umutima ukunda umva amagambo lekin kabhi ye nahi socha ki tum aur main sadkon ki dhool kya main tumko wo sab sukh de sakunga ati nzaguha byose mfite mara matlab daulat ushobora kuvuga ibintu bihenze se nahi Vijay oya daulat se insaan kimti bistar kharid sakta Vijay amafaranga afasha umugabo kugura ibintu bihenze money helps man to buy expensive things magar neem nahi kharid ariko ntaga mufasha kugura umutima w'umukobwa insaan roti kharid sakta umuntu ashobora umugabo ashobora kugura ibiryo n'amafaranga magar bhook nahi ariko ntago yagura umujinya cyangwa inzara daulat se insaan jism kharid umuntu yagura umubiri ahugurishije amafaranga ariko ntago yagura urukundo rwa nyarwo प्यार इस दुनिया की सबसे बड़ी दौलत है विजय urukundo nicyo kintu gihenze kuri isi ya rurema cyo tumhe mil gayi hai mujhe mil gayi hai ndetse ari rwo nje nawe dufite urukundo rwawe namaranga mutima yawe ye churiya niwe mutungo dufite mu buzima bwanje mere kabhi apne se alag nahi ntago nzigera ntuma bijya kure yanje yenza ramubwiye ati umugabo ashobora kuba yagura ibintu bihenze n'amafaranga ariko ntago yagura umutima w'umukobwa komba mwana bamubonye we tuje hello me dekhna chahta hu aur tune ntago nyene kongera kubona kumwe n'uriya musenzi fata umwanzu kandi yararage ko bra jiye nzi baje kumurega bamubonye ari guhoberana na Vijay बल्कि हमने साथ जीने और मरने की कसमें भी खाई kwa sezeranya yuko tuzapfana njewe n'uriya musore umujinya wawe ntago wahindura intekerezo zanjye papa byumve neza nzahindura ubuzima bwe nzamurimbura ntacyo ntakora nawe unyumvire koko watinyuka ukaba wafata ibyishimo by'umukobwa wawe uri impumyi mu rukundo nzakwereka ibyo nzamukorera igihe n'ikigero fata umwana w'umukobwa aramujyana nzamurasa ndetse amwica mushyira mu cyumba aramukingira barashaka kumushyingira uno kananga bombe dore uwo bavuga inanga y'imana dore ngiyi yibereye na John izina ry'imana urantwara ukangeza mu mahoro uragatangaza nzajya nkugurira ibiryo nzajya nkugurira ibituzi तेरी पूरी सेवा मैं करता हूं urabona nako ntagira ndakoza aho urabona ni ndumpemba nta muntu ujumpemba rero niyo mpamvu uri inshuti yawe urabona ke faida tu dekhra mu buzima bwa hataha rero linga yabana ke faida wana no bijari shafari za italinga ya asa kare tu ni John ri uri gusa kibishi urasetse uri gusa kya baze kara naze kuri kunda kuganiriza amashefari bat karne ka waste wowe se uchu taza ngumvugishe wanga kumvugisha ubura aho uri mu rasimbaguri kagiye mugomba kwivuganira amashefari bisa naho urukundo rwa rwatangiye gukomera yo डूबने का नाम ही तो मोहब्बत होता ना रे twebwe kibira dukora nibyo biturukundo ndetse no rukundo ndimo koyo to tu ye hafte bhar mein yare kare ko mata kwigira Romeo mu cyumweru kimwe kira musa pre par baith kar jaan ki baazi lagane mein nawe gubuzima bwawe nubwo kwirwana n'amashofari kumbe baraho bagani baazi lagat ari abaje what a joke imikino bwo kuki agar tu ne mera kaha na mana no tanyuva to mai tere dil ki ubuzima bwawe buraza guhinduka ikibazo kyunki mai teri maut अपनी मुट्ठी में लाया मोजनी है उरुप्फु निबिगान सब जान मच्छरों की मौत मच्छरों की मुट्ठी उरुप्फु अरे कर गुइन हरे ना गुरु जरूर फकूस अब जी हूँ कौन है भाई वो यूं कुछ नहीं इंदे इवने पूरा हजार उतना जकी फंका मरुकुंडो नहीं इंदे निजो नहीं
सोनिया का मंगेतर दुर्जन सिंह का बेटा दूंगा नव दुर्जन सिंह की देखेंगे बस फियांसे वा सोनिया नाम है मेरा नीत को सूरज सिंह इसासु सासु अरबन चिलो चिजो कुम्हीच जान्याब चिजो कुम्हीच मने ये गुस्सा सूरज नो मुस्सा अच्छा नहीं मुकुंडू शफारी हाँ अने तो पितौये हाँ कुर्जी तो पितौये तो कोई कोरेश चाने ये कोई फटा बिरांग पर मुच्छने रूमुप चिफायो यामेरे चिफायो कोरे हाँ ना इपिने कुमोगाबु हाउ पिने कुमोगाबु सरे निरुंगुआ निन्हा गो योरोशी नो मुरारा हाँ ना चिका बस चिमुरको चिमुरस येरुंगुआ ना हो को शोभा ये को इरेचारी कराने अर्जुन Abashira hasi judo hasi rugondi hene go baramwirenza gabo chivayo fat kuguru gabo inorigi yirwanyeho genze baramuzizu mukuru inkota bakataho yarahagaze anuka hasi gabo yashaka kumwica byanyabye ngo kibone imbunda no ku ruhande yone rivaza kwirwanaho mbunda hari bagiye kumurasa buze gato hari uwitambitse nyakubaho bose we yaritambitse murasa kuboko gabo cyatwaze bisuraje suraje singh ano Vijay ariwe Arjuni ajya kumuha sore n'umwana w'ingagari n'umwana w'umwicaye ubuke se w'iki gisenze niwe wishe se wa Karani na Arjuni niwe wishe se wa Vijay na Ajay niwe uri kugenza nyina wawe kugeza n'isa hano muhatwika hose baje kuhatwika ingumi kuryinyo baje gutwika niho hari habatunze niho barereraga amashofari yabo kurikira filime iracyari Karana Arjun ndetse ni Genius hatangiye gushya no byanze za kuzimya na hano amashofari arahira moto kurikira filime mujyane kurataza guhiramo hano afata bose mujyane kure hano ya chevalier ugambo ya chevalier ayihambure ayisohokane yaje gufungura amashevalier yose asohoka igabo n'ibigome yone riva yafashe bose hano oh bagize gutya ngaba what a joke beg imikino urukundo rurahiye acha kiya bete abumbe hako nini dese kaanto ko hata dena aur dushmano ko mita dena mugabo nu mugome khandan yitwa Durjan matlab ye ki maine apne khandan ki parampara nibha di ana fashe umwanzuro kugira ngo mpeshe icyubahiro umuryango he joke wo band kar aur ye mikino yishire ku ruhande mwana wanje ki mangni ki tayi ugiye gushingiranwa na Sonia hum log wahan pahunch rahe hain natwe tugiye kuza yari ku munsi w'ubu please kobwa bari bagiye kumushyigira umusore adashaka give them a big hand hano show igiye gutangira kobwa bamuzanye ku ngufu do friends hano David friends mara un shuti meri zindagi ka oyo munsi n'umunsi w'ibyishimo umunsi w'ubuzima yoki aaj be ubuzima bwanje apni cloth be ayo ntanga itangazo yuko umwana wanje Sonia ajya gushakana n'umwana wa Durjan Singh amufata inyuma amufasha amaboko ठाकुर साहब के आते ही हम मंगनी की रसम मंगाना या हजसे लो ठाकुर साहब आ गए दुनाराज कुबा बफगा ngo raje he is your vijay ho bari bazi ngo mwana raje ngo suraje singi haje nyatsi igira yo wagisaza haje nyatsi aje gufata umukobwa ho irwanye n'ururaho baba gastaba cyaraye mwatwitse ahantu data yakoreraga mwatwitse intoki zanje nangiye kuba twiye hamagara polisi mwana yaje kubabuza nibamagara polisi urushye hano mu cyumba baje kumushyira mu cyumba uyu aracyarwara bagiye guhamagara polisi bagabo n'abakire kumba na mwenyewe
Ajay nawe arahari n'abavandimwe n'impanga bagiye kumuteza sasa umuvandimwe kurikira filime Ajay n'umurinzi behakunino mama aryamye yamenye ko abana bari kurwana dore ntambara dore Ajay na Vijay dore kabane na Arjuna dore ngo bararwana Ajay akorera abakire ndetse bamugize igikoresho yaje kurwana n'umuvandimwe yaje kurwana n'isano rye yaje kurwana n'amaraso ye genzi bakivuka bakuriye ahantu hatandukanye hano nk'umubyeyi ahita abyiyumvamo abana bari kurwana dore ntambara y'impanga ntambara y'abana ni Vijay na Ajay ni Karani na Arjun hano Vijay ni bandi we ni nkubaganyi kurikira filime yanze gatangiye kanakomeza ese biragenda bite dore abana ngo bararwana hano mama agaruka mu rusengero yagarutse mu rusengero nabo ubwabo ntabyo bazi bavutse ari impanga bamaze kuvuka icupa ku mutwe wa Ajay undi ngumi shyira ku ruhande icupa nawe ku mutwe wa Vijay abana bagiye kwicana yagarutse ku mana yindi y'ikirimi ya mana iho yatumwaje bararwana dore intambara y'abana babiri avayo imirabyo irakubita mwibuke mama ari gusenga imirabyo yarakubise amaze gukubita Vijay na Ajay bararebana dore imiyaga ngo iraba myinshi dore umuyaga ngo uraba mwinshi bataregerana bimeze bite biragenda bite mirabyo amaze gukubita iratuza hari uwaje haje uyu ahita atabara mugenzi we ahita atabara Vijay Ajay atabaye Vijay yibuka uyu yumva amajwi ngo Arjuna iruka asubiyemo yamagana ati Arjuna iruka uyajya birota ati ndakubwiye iruka Arjuna iruka Ajay yatabaye Vijay Karani yatabaye Arjuna ati Arjuna iruka asubiramo yamagambo uyabyumva ntagazi ngo nibiki uyagenda polisi yaje iramugonga baramugonze kurikira filime yagonzwe nande na Durjan Singh mufunga bafunge nde bafunge Ajay bafunge Karani atabaye umwanzi atabaye umwicanyi atabaye uwashatse kwica umwana wawe uko bakamutwaye dore ngo uyu ni Ajay dore Karani ngo baramutwara abangaba bagonza umuntu mbe hako nino umwana w'umukobwa sasa dore Durjan Khandani Thakur hai twarakosheje kukubyara sha khun ke saath saath uteye umujinya babyeyi mu maraso tahe hamare ghar urahe mutse etiya jab kabhi beizzati ki daldal mein kadam rakhti hai umeze nkaho dutanzamo igitambo ni ki char diwari tugiye kubashingura bari abose bose ari bazima dutwike iwabo hamare bete ke pyar ne hame chuka diya hai ndetse urukundo rw'umwana wanjye ruraza kugaruka nibamara gupfa urajye har khab ko pura kiya jewe nahoze ngwanira inzozi z'umwana wanjye uyu munsi inzozi z'umwana wanjye zigomba kuba impamo Durjan isuraje saath hamari kigabo ngo kirabinganzwa ndebere hakurya iriya urebe se w'umukobwa ngo barakwega umwana wiwe areba uraza gushyingiranwa n'umwana wanjye mu nzu yanjye mwitegure tugende hariya saksena ni ikigoryi yaje ntago mbyumva acanak lerte lerte kuki ibiganza byacu byahuye imirabyo igakubita uyaje kubyibaza ku ruhande kubera iki se yakomeje kumbwira ngo Arjuna irukanka kubera iki se ngenda kubashe nkirukanka yavuze ngo iki ongera ubisubire amatwumve yavuze ngo Arjuna irukanka yewe ibyo bintu uko biteye ubwoba ibyo bintu uko bimeze nka bya bintu ujya uvuga uri kurota mana nyagasani nicyo ndi gutekereza aya magambo nyamvuga nsinziriye ndyamye nkomeza mvuga niyo magambo amwe n'izina rimwe mbere zibabarwa kese gute se njyewe byaje mu kanwa kanjye
kaun hai arjun gute navuze ngo arjun arjun ni nini uyu nawe ari kubyibaza hari muri gereza umbuye yaje kumureba muri gereza arjun yaje kureba karani muri gereza kurikira filme Vijay yaje kureba Ajay muri gereza umwe yitwa Vijay cyangwa se Karan uyu yitwa Arjun cyangwa se Vijay umwe yitwa Ajay cyangwa se Karan uwindi yitwa Arjun cyangwa se Vijay urinde ho ayo nanjye nicyo nashaka kubaza ese urinde ese kyun lagache se ham kuki ndi kumva nkaho dusre ko cyante se twaba tuziranye ham dono ka koi keh raha hai bisa naho dufitanye isano ry'indani koi tor hai jo hame ek dusre ke qareeb janga bikunze hari code ya duhuje yatumye tumenyana tugahura bisa naho twigeze duhura kuva na mbere oya mato tumara nam nta nubwo nzi izina ryawe tope tumne party mein ye kyon kaha nane mu kirori ko wavuze ngo kibaga chon irukanka arjun irukanka nanye mfite ikibazo ntago ndimo ndabyumva kimeri se pansi shop nikle kaise gute ayo magambo yaje mu kanwa kanje nka yavuga kisne kalbai ninde wamatirije kubivuga cyo kimwe kisi arjun ko nahi janta nana arjun numwe nzi nigeze menyana nawe arjun ko nahi janta nanje ntabyo nzi lekin lagta hai is naam se hum dono ka koi gehra samband ariko bisa naho hari sano dufitanye ridasanzwe kuri izina ngo Arjun wenda rya kera isano rya kera akobwa yumva izina ryanje era nam Vijay nitwa Vijay meri jaan bachane wakoze gutabara ubuzima bwanje bhagwan na kare ki agar tum par koi aisa waqt aa jaye imana byibuze wenda izakumenya kwito ko gutabara ubuzima bw'umuntu nzakwishyura umwenda nkurimo mugiyemo umwenda nzawukwishyura ya mutabaye bafukoranye mu biganza mugenzi ni Karan Arjun tureba Karan Arjun bafatanye mu biganza sinzi ngo niki bumvise umwe aba mu mashavari umwe ni umunyacyaro original yaba dore ibaruwa ivuye kwa Sonia dore ibaruwa dore ibaruwa yo nirivazanye ibaruwa byanga bikunze hari ikintu kibaye kihutirwa Sonia ka nokara ko de gaya ya itana ni umukozi wabo yimpaye kya huwa dikra ni biki mwana wanje sinzi ngo yanditsemo iki Sonia ko sabardasti durjan singh ki habe barimo barahatiriza bakoresheje imbaraga kugira ngo batware umusheri wanje Sonia bamutware mu nzu ya durjan ariho hajya kuba bane na kira kigurige Sonia ne likha hai niwe wanditse na bahapa nahi pahuncha rino baruwa ngo ringere ho kake mbar chahiye lekin Surat Singh ta shadi nahi karegi to dikra isme itna ashobora kuza kwiyahura ashaka kwanga kubana na Surat none gutekereza iki agar main chala urateganya iki Ninja yo to aapke sabal ka kya ho urabona ari kikiri bube mu runo rupangu rwawe muri kino cyaro cyawe baraza kugushaka bakwica nawe baruba tu chalta hi rahega dikra business yawe oya mwana wanje business wanje nacyo zo to wapas kaise aayegi nyeneye ugarura ubuzima bwawe ugarura urukundo rwawe uriya niwe rukundo rwawe genda mwana wanje tayari muzehe yoje umusore ngo agende what a joke bege mikino what a joke to si lafange ora barakidi uya na Uri amugingire ya mbeba niyo yaguhaye bino bikomo bijugunye ntago nabijugunye Ndana beti Ndana wange bijugunye Yemere Vijay ki nishani yake Nishani nayi Ibingi bini bya Vijay Abi ye guli uyi kani ye Iyi ni nkuru yibagiranye jugunye Ndebera umugabo Nawe ndebera umugabo yagenda Abi mukuyemo ku ngufu kumbe mukubi mukuramo dore nyina wababana Vijay na Arjun na Karan mu nzira ari mu nzira ahinga rigize gutya asenya ari gutashya abone ibikorwa babitaye mu muhanda arangije arabitoragura atoragura ibikorwa nawe hari ibikomo yahawe n'abana umukobwa baramutwara umukobwa baramutwara nibuka babwiye Vijay ngo najya gutabara muzehe niko yamubwiye hari kure mbari yambari hari gare moshi yaje haruwavuyemo wambaye gutyo haje Arjun na John baje gutabara umwana w'umukobwa aisa tensionere ko yadmi ne dikha mega hanu hasechaje ndebere uburyo hameze wagira ngo ntago hatuye abantu uyu yumva mwere kuvuza inzogi umse gutse mega dustubazuri yarebye yitegereje yahase thakur uyu yitegereje uyu mugabo njira inzu ya Durjan iba hehe uyu yitegereje numunye cyaro numusaza mukuru wabaye hano kera yebararebye nakya ka dakkan kol ko ene ko tureba sari kutwitegereza ibiki habaye iki
yewe onkere uri he gutari hano hafi esa niyo sokta ibi ntago bishoboka ibi ntago bya bukuri yikanzemo eh bhai ye haveli koi bhut pret ka to nahi nacheka iri yanzu nta muntu uvuga hanti ahantu durujana twe ntago bajya bahavu lagra bhai bivuze ngo aranahumvise itagira ubwoba sinzi ngo yikanze iki tugende twigendere mugabo yakize ubwoba ati ibi ntago bishoboka are tune pyar to kar liya magar ye thakur loga bahut khatar eh wagiye mu rukundo no rukundo rutangiye warugiye muzi ngo ni imikirane bitangiye gukoraho ni jyo ni rivu ne vali zindagi ka maza nahi aata erega no muntu akina nibikomeye urukundo ntago ari rwo rwa muntu anera gukina na rwo bagenda baganira batera story agenda agenda abona ahantu heza asa nahahaze iki cyaro nicyo bakuriyemo ni nacyo bapfiriyemo urikira fatangira mugenzi kwibuka byinshi birukanga atangira kwibuka hantu henshi abona impande nyinshi abona ibikomo bagarutse kwivuko kurikira filime twabonye na nyina ari hanari mere ko ye sadan ke gani ane mega charo mega charo nzanye mawe uranda burije koko ni izina ry'Imana umuhemo sinigeze mbona ahantu hameze gutya nge sinzigera nkunda niba urukundo rujyana umuntu mu cyaro ahanyura hose arahibuka ahanyura hose arahibuka haramuza mu mutwe arabona haza kwagenda kwagenda geze hano jano ku ruhande ho yewe urareba iki niko ye uko nahangariya nini kare yewe ye tarame kya urimo urareba iki hakurigiri ashili pagadna ke rada hai kya ushaka kuroba lengaya esa lak hano hano ndasa naho nigeze nahehe jaga nahabona kuva na mbere kikanga ngo iki iki ya kya kaam phak kar raha hai udi kuvuge bikibo bossi we jantu tu ghoro mein paida hua hai mubgana bgawe ntago yoze gera hano nkaha ndakuzi twara kuranya karba lagta re bhai ibu shakuro batwajya gushaka uko turo jano ku ruhande dahile gaya oya hano hano narahakoreye hano mu birombe mugenzi twatangiye filme bakura amabuye hano hano narahakoreye igihe kinini tapne ibyo uvuga nibyo ki kai sal pehle yahan pa Nyo ni abantu bavuga yuko ahantu umuntu yageze atapfa kwibagirwa uko yiboneye. Oyo yumva. Yab. Kweri ke aspas? Hano hafi arantu haba isoko ry'ibikomo. Aba buji gaho ka ya bahut purana bat re. Yego hari isoko rinini cyane. Sasa dore rya soko baguzemo ibikomo. Filime itangira bakabishyira nyine. Yarijemo. Yarijemo. Ibikomo ni bigurudumu hano abona umugabo ucuruza ibikomo anacomeka ubugoro mu kanwa areba ibikomo hano bihazengurutse are bhaya aaj achanak chudiyon ki khareedari ibikomo ni byinshi ye lal wali ha yibuka amajwi mugenzi yabo ari babiri bagurira ibikomo hano na amajwi amuzamo agarutse kwivuko ariko ntabyaze umbe hakone no dore padiri nawe yarashaje umwana w'umusore yaje no muri rwa rusengero nyina yasengeye padiri aramwitegereza padiri amurebye arjun arjun padiri aramuzi kya kahatne uvuze ngo iki me bishwas nahi kar sakta nago nabyizera tum yuko tum arjun uri arjun uyu yongera kwikanga mu nshuro ya kabiri uwo ni nde urumuri rw'umwana rw'umumama umubyeyi wari waramaze igihe kinini arira yaratewe n'ikibi cy'abagabo ndetse uwo mwana akaba yitwa arjun ari we wowe iryo zina rimaze kunyura mu matwi inshuro nyinshi uyu padiri aramuzi urusengero narubonye mu nzozi zanjye nanone merito kuch bhi samajh mein nahi aa raha nta kintu kimwe ndi gusobanukirwa ibi ni ibiki ibi ni iki hey mahakali
Mana, mama, iyi mana bayita ngo mama. Tune ye karishma kar dikhaye. Ati ukoze bitangaza mama, mubyeyi. Kodi. Kodi bankar jenmi. Iki dashoboka kivutsemo igishoboka. The impossible was born to be possible. Uri Arjun Kali mana yashumubwiye darkness. Ati wavutse uremwe n'Imana yitwa Kali. Is chokhat se manga ho barta. Surakshit lautaya. Ati nyoko yaraje asabira hano yuko akongera ukavuka. Mama. Stiba. Uhe mama. Tumhari ma. Uhe mama. Mama wawe. Your mother. Ati mama wawe. Stiba. Mama. Ati mama. Kumbu yungu yu baje kumuha makuru. Baje kumuha makuru mchachuru. Yamenye ko Arjuni ahari. Ati Arjun. Uyungu yu yaje kureba mama. Kuri kira filime. Bayise Karani Arjun ageze mu gacyaro bose bari mu bamuzi. Dore mama ngoraza yiruka nkazenguruka cyaro cyose avuga ati Karani ati Arjun yaje. Arjun has come. Arjun has come. Ati yaje. Mwana wanjye Arjun yaje. Dore cyaro cyose ngo kiramubona kikumirwa. Bari bamuzi. Mama yaje yiruka nka ati Arjun yaje. Ati Arjun yaje. Dore uyu nguyu na wagenda. Mu cyaro yareba hejuru akabona kirya kinara kizi mu nzu zizi. Yajyaga kibona mu nzu yumvijwe ati Arjun. Yumva ati Arjun. Oh! Mama yarasenze ati abana banje bagaruke yamugezeho. Dore mama. Dore mama. Umwana arebye umubyeyi atangira kugira ibyo yibuka. Atangira kugira ibyo abona mu nzu zibyabaye. Yabonye ko yari we mama we koko atangira kumubona bijyanya byo amwenyura aseka neza no mubyeyi ati mama yamwise mama mukecuru nawe biramurenga yegera umwana we aramuhobira dore ibyishimo ngo biramutaha mujya kile cyurgar kacha wari waragiye he ukansiga njenyine kacha nagiye tamere bete wari waragiye he mwana wanje Nahoze mfite amarira menshi mu maso yanjye. Ntahandi na hamwe muri iki cyaro nta nzira n'imwe nsigaranye. Gushakisha ahantu hose nkakubura sinkubone. Wari waragiye kure. Kuki watinze kugaruka? Disumva umubyeyi. Vugisha mwana wanjye. Uri hano muzehe nawe waje gutanga amakuru. Ati narakuze cyane. N'amaso yanjye amaze kunanirwa. N'umutima wanjye amaze kunanirwa. Nari mbizi yuko ugomba kuzagaruka. Nari mbizi ko uzagaruka ukishyurira imyenda. Y'abantu bose bandimo. Ndetse nari mbizi yuko Imana yacu. Mubyeyi wacu azumva amasengesho yanjye. None wagarutse. Yesu yabuze icyo avuga. Biramurenga nk'umubyeyi. Umwana wanjye. Umwana wanjye. Abantu bose bo mu cyaro. Dore amarira ngo aramanuka. Umubyeyi wamaze imyaka arara mu mihanda. Agenda amajoro. Yongeye kubona umwana we. Ahubwo ikibazo ni Karani ari he? Nabite. Mwana wanjye wirira. Wirira. Matro bete. Reka kurira. Narona tamereroli. Narize bihagije. Tumatro. Narabaririye. Yataye ifoto hasi. Ataye ifoto hasi. Uyu arebye ifoto. Ahita abona mu wa musore wa mutabaye. Kurikira filime. Dore filime sasa ngo irajye yaryo. Uyu yatoye ifoto. Karani gusatnila. None se mbwira Karani ntago muri kumwe. Kuki utamuzanye? Kabaye gabo. Ubwo wazaga ntago wamuzanye ntago wazanye Karani uyu yabonye yuko wa musore ari umuvandimwe we agar Arjun yagiye ahe mba niba Arjun yaje to Karani bisahura na Karani nawe araza kureba mama dore Karani ari muri gereza hano sheri we yaje kumureba bamwimura wirira mu gisiro cy'Imana igiheluye ndamara amezi atandatu yonyine mfunzwe Justin Majel se bahar niklunga. Nimfa muri gereza. My success na kekap. Byose no muryango wa success nzawangiza. Ho ho. Kira filime. Bamutwaye sheri areba kumbe mutwara. Bamutwara. Mwenyewe Arjun yiyiziye. Kuri gira filime.
baramwimuye naga agomba gutuma umuvandimwe atwarwa yaje azanya n'umwana w'umukobwa naga bamusaba dore itopito amena umutwe w'umushoferi aje gutabara umuvandimwe amusubize kwa mama imodoka yagonze igiti tutangiye tunakomeza yaje moto batatu abigira ibugande ibugande kurikira filime uko bakagiye ati warambajije ngo ndinde yaraje aramwegera Arjun aje amusobanurire aje me serf apni hi nahi atungu ntago nje ahubwo nje kwivuga nkwibwire biramuca yazanye ifoto ya kera bari kumwe ari babiri kumbe tum karan witwa karani aur mai arjun nje nitwa arjun hum dono ka dobara janam hua twavutse bwa kabiri umva filme yakuye ifoto mwihangane tum karan you are karan uri karani aur mai arjun amarjun di arjun hum dono ka dobara we have been reborn twarongeye turavuka ubugira kabiri we've been reborn bari cyara filme zose dore filme ngo iraryoha arebye gari ya moshi igenda uzi nibindi boro bahaj bi hum dono ke intezar pe zinda hai mama yahoze ategereje yuko tuzagaruka bet tak kar dub jata hai lekin us baah ke aake apne beta izuba ryahoze rirasira mu maso y'umubyeyi utegereje abana be babiri wo jaak bi rahe the yahoraga akanuye ntiyajya agasinzira yabayeho areba bahise karana John niyo tureba nimero y'icyamamare iracyari 0792 12 0728 0728 narimbyibagiwe yacyuye umuvandimwe mama areba yazanye umuvandimwe mama yakomeje abategereje igihe kinini kirekire ataryama ahora kano ahora areba yongeye kubona abana be ari babiri bombi kurikira filime nyuma y'imyaka myinshi yamuzanye kwa mama bazanye n'akuki n'abaturage bose baje kureba igitangaza imana ikoze abana bapfuye kera bagarutse muri ya masura yabo ubu ngubu iyo baba batarapfuye ubu baba barabaye abasaza b'ibihugu cyane umubyeyi yabuze icyo avuga nawe byakurenga abaturage bose bareba igitangaza reka ujye hariya ahantu hateraniye inama hari umuntu uzi ubu ngubu waguye n'ishevari reka ndebe arebye gutya ni wa muntu wazaga kwishyuza imisoro mu rugo Arjun yafashe abana be bombi takurto raste lagiyo mana nyagasani takuru none ibintu akoze yarabizi kira filime hako nini hano aho bagiye gushyingira umwana w'umukobwa takurto ngiyo ararangiye none aho baramwishe karabaye aya makuru meza kuko ndayahandi ndayabwira nde koko mana nyagasani shamsher शराब तो रोज चखते हैं ये वेरी कह रही हैं जरा शिज़न यूं वेरी यूं मुंसुम ने आज चलकर गांव लेकर तुझे कुंगर गुआ गुआ ना उन्हें तुम वर्गों मुचारी वाह शु हाँ ना ना बच्चे यार अब तक ये को ना हाँ हर यार चिप जंगल बिजी है चांदूर का शिकार किया हिदेरो का गुही किन्हां मांस का हिदेरो का गुही गना बगोरी शिकार तो अब होगा भाइयो ये वो गुही का बिरात सांजेनो ने हो वक्त में नाम के बगोरी चप्पल पहनकर समचान की तरह ये भी नमूने में हाँ गो मुविज़ वो मुझे गुतांजरा मुफ़ज़िरिस क्या बोल उसे उरी मुविज़ उसे आखिर चुरी कुसा कुरीज़
yenda sakuza kutta da mukasa je ndimga ndunum ariko mwebwe muri henne katoke bayo katoke takur to yaje gutanga inkuru yabonye karana Arjun karana Arjun pura drama oyi bigiye kuba noneho nubugambo nubugambo nukuvuga vuga gusa takur to yati kuvuti gusa ndono ari wahi wahi dono ibibaye ni byonje ibibaye ni byabaye kera ni karana Arjun karana Arjun karana Arjun abo ni bande jobacho pale amare atoma abo ni bande aba ngabo nitwe twabisha imyaka myinshi yashize karana Arjun yee murde zinda nahi hua karte imirambo se yabizuka yaba kikiri muzika yego imirambo igizuka oya bazutse igitangaza cyabaye a miracle has happened dando bhaiye ka yena biboneye ari to chaki dhadke hai umutima wanjye urimo uratera byihuse dhadke hai yema baba we ndapfuye we he mana ayiruka chao ariko buriya ntandu urivugira ubusa ndakeye ku mugingo yes munshiki nibi byo vuga rukuri yego nahari agar iski baaton mein sachchai hai niba ibyo avuga biri mukuri iski jar tak pahunchna chahiye ibi bisanze tugombe twongere tubyice aho nyumvira abagabo reka turebe doti we not first turebe cyagi cyacuru niba kiribuze kubyivanga Karana Arjun tumenye ni Karana Arjun ni bande baje handi bajyaga bamugenze bashakira amafaranga bahinga baje kuhareba baratembereye hano karani nicyo kibazo तो चुप क्यों है? कुछ चुचुचुचे माँ से मिला तो चुप था ऊरा ना मामा रुचुचुचे गांव वालों के सामने इंपेरिया बन्या चारों बस रात तुरेबा अब भी चुप है नोबरा चार चुचुचे शाहरी सरी ऐसा नहीं हो सकता इबीना गुब जावरो कुरी नहीं हो सकता ना गुब जावरो कुरी क्या नहीं हो सकता गुच्ची मैं ये दोबारा जन्म लेकर इस दुनिया नागो इन नूरु यो कोंजरा कुफू का जेवन दिमंदा इस सुबह नुचिरू अरे की बात है बेकार की जो सुनूंगा ना उम्मांदा ye sab gaon wale tujhe abantu basa bano mucyaro bakure byo rakutegereza baraguhamagara ngo karani ye beka ki baat hai uyanze kubyemera ek maa ke tarapte hue dil ne tujhe apne seene se laga kar beta umutima w'umubyayi nkuri ya ubabaye wakwegereye wanyuze kuguhamagara ukakwita umuhungu we byose ni umwanda kya maa ke aso me tujhe mamta nahi dikhai di nago wigeze ubona urukundo rw'umubyayi mu maso ye uska pya urumva byari binyoma uska barso ka urakeka yaba yabikoza rukwirengagiza ari ibintu ari kwigira tubido sakta nago bishoboka kimwe sarat ke beta ka je we mfite uburyo navutse mwe nashobora gusa kuba nshobora gusa kuba nsa n'umuhungu we nta kibazo nacyo bitwaye yanyibeshye niba atari ukuri kuki muri mu kirori twari turimo warekeye kunkubita kuki utakomeje ngo nkubite kuki ukomeje kumpamagara ngo Arjun irukanga kubera ko izina ryanjye ihangane gato cyane kuki warekeye kunkubita mu kirori ugakomeza kumbwira ngo Karani irukanka isliye ki pichle jam mein mera wera yuko izina ryanje izina Arjun ryaryo izina ryanje byakera ubwo twavukaga wowe wari Karani cyo gihe ndono usi make bete the turi abahungu be us make sath bahut anyay hua hai ajay ndetse yako ntago yigeze akorerwa ubutabera twese twarishwe ndono ne dobara jana turongera turavuka kya none n'ubu ngubu nta kintu uri murumva koko oya ntago mbyumva ni akina kimwe nakumva je ntago bishoboka vani evidax na isamu abahungu basingi barimo barateza ibibazo kuri nyoko wanyu ho daru yungwara rakara agiye undi arasigara undi arasigara uyu ntagaze niba yatabara umubyeyi atazi ko ari nyina nakunda baje kumudamu na undebere numvise ngo imana yakohereje ngo abandi bahungu ngo bagufashe urashaje bari hehe bari hehe abo bana bawe bari hehe bari hehe tangiye kubita umugore olburia mukecu Karani Arjun wawe babe bawe barihe bumvise amakuru ngo baje baramukandagira baramukandagira na undebe urasubiza ntago usubiza olburia polti mukecu urasubiza ntago usubiza kumbe arawaje hari uwaje haje Arjun noneho yaje nk'indwanyi ntago ari bimwe byake yakuriye mu cyara ari umurara ntago ari bya bindi byakera ntiyagasaba ek mazlum ma ka beta umwana w'umudamu utagira kivurira abni ma ke yaje kumuhanagura amarira beta wiki biraseka birashwanyu buhi beta jise ha niko ye chuke niko mwera ngo twabishe imyaka yashize are tumujinya kurya ke bete ka amshakal hai yewe arasa nakanyina nakaka bavuga shaje uje to ye koi shahri bairupia lagta nache kawagambani umugisha tune shayad is budiya ke beton ki maut ki kahani nahi nagoje zumvare ki nkuru yabana babiri twishe agar tu sun le niwasa sora yumvishe
watinyuka kuza muri kino cyaro gute ne ikarta bace bishoboka gute ha ariga kanya ayiga he erekana uyu musenze nawe tumurangiza uwa barangiza uwa barangiza yakuza ari umurara yakuze ari umurara ntaga ari umwe wa kera ntaga ari wa undi wa kera oya reka reka aramwirenza aramwirenza muheruka kera bamuheruka kera karani we yanze kubyemera yanze gutabara yanze kuza gutabara ntabwo yatabara umudamu atazi bari kumubeshyera ngo ni nyina Abayo Abayo Double kick Aha kurya Azano bafata ibyuma saa bafata ibyuma mudamareba babicishije inkoko kumbe karani nawe yiza uko bafata ibyuma uko karana bareba bafata ibyuma abareba bafashe ibyuma bacigati ibyuma cy'imyaka myinshi yatangiye kubabona kera nibo babishe n'ubundi kera mu myaka yashize ahita amenya ko byanga bikunze iyi nkuru ni ya nyayo uko batema arabyibuka bababagagura kera byanga bikunze iyi nkuru ni ya nyayo nano narongera kwibuka birukanga aranabibona neza noneho ko byabaye arabibona mu maso ye ni karani yahamagaye ati Arjun yaje yirukanka we ni indwanyarwanda no muri ringi mwana wanjye bakubite reka bamenye ko abana banjye bagarutse abana banjye mubakubite bawutse ibigabo tayari fresh vitu ni fresh hapa intoryi baje none hari abo kurwana dore joni riva joni umukobwa yarishimye bari kurwanira nyina bafatanyemo icyaro cyose kireba uyu mudamu ntabwo yigeze ahabwa ubutabera ndetse ngo bahane abamwiciye abana ndetse n'umugabo bavuyeyo bose ari babiri ko bapfuye bagarutse ari babiri bavutse bwa kabiri ngo biriruka tayari byibuze mama yabanye yuko abana bazanye ubutabera ntago ari b'abana ba kera umwana usigaye ukubita ingumi ntibagarure yahise amuha imigisha akoresheje amaraso yiwe yatanze imigisha ni umubyeyi dore ibyishimo mu gacyaro cyaro reka mbe ncecetse ndanarushye ndiruhiye urabumva navuze ariko shaka mwagiye mugira impuhwe koko iracyari karana Arjun tureba ni genius uvuga mwenye sa uti nyirijwi mukuru wabo bhangra pale aja aja bhangra pale aja aja
वन घट फिर से गाएगा। नो चिकन ना एक्शन ड्राइविंग एंड लैंग्वेज स्कूल tubigisha indimi icyongereza igifaransa igiswahili igishinwa icyespanyol igiportugese dukorera hano mugenzi mu mujyi wa kigali mu town rwagati mu nyubako ya shiga muri flow ya mbere mu muryango wa 45 se cyangwa se ukadusanga kuri branche yacu hano iremera mu giporoso munsi ya feruje zo mu giporoso ahazwi nka sar motol bangla pale aja aja aka iracyari karani arjun tureba aja aja bolo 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 jindri hai kahan jindri wahan tera sang hai jahan zindagi mili to is mat kho ja jit ji juda humse mat ho na bhangda pale mama yarabakumbuye na ho koi majboor na ho koi humse chur na ho koi majboor na ho koi humse chur aaja khushiyon ke mele laga le bhangra palle aaja aaja जिंदड़ी वहां तेरा संग है जहां जिंदगी मिली तो इसे मत खोना जीते जी जुदा हमसे मत होना ओ شراب کے نشے تیاری نہیں بجاتی تو تم دونوں جا مجھے ہو ساس خیالوں کی دنیا میں باشا کتنگا مکرو کہتے ہو کہ کرن ارجن نے تمہیں مارا وہ کرن ارجن نے وہ خوب اس جہنم میں گئے ہوئے کرن ارجن نے اس کرن ارجن سے بمگنو ہے رجمو ہماری کھا سکتے جی بھائی بنے اما سیاج ہم نے وہ چہرے دیکھے ہیں کوئی بنے اما سورا یا ابو ارجن ہی ہے Musura batwa kibagira ngo masura yabo ni bo twababo Ane itna pite to uska Ngo makoje ngo masura yabo Chokla to yaad rakhna hi pade hai na Hi ni bijya koko nyine nta ngo mwakubagirwa ko baba hondaguye Kon hai Karan Arjun Are Nane samuri kuvuga ngo ne ngo Karan Arjun Barso pele in hazore jini Sasa mwibuke abakarani baramuzi bari baramuhaye akazi ko kujya abagira iki abarwanirira Karani na Arjun nabasore nisha imyaka myinshi yashize Yeke bari baravuga ngo bagarutse ngo bagarutse bazimara Usibye birashoboka. None nko ngo bana bakubise baba hondaguye. Araseka Saxena. Saxena rubi. Bizi ho sakta hai.
आप हमेशा मेरे ही भाइयों को डांटते रहते हो। रेगा बड़ी जवाब से उठे शुमत कबाफा निम्न बांजे। इनके किसी बात का मुने ना गोबी जेरा। ऐसे नहीं होता। चुप कर तू। अच्छा चक्का। विश्वास नहीं तो मुंशी से पूछ लीजिए। मुंशी से क्या पूछे? नहीं बाबा जब कुछ कोई जरा मुबाजु चिजी चुच सास चिजी चुच नीचे चाबा वो निम्बेरे। Kuchiba ambaza, rekareka na abjonsi. Durjen singyuko. Niba tabi izera. Urumva yanyizera gutari mwebwe mu mukorera cyane. Ke bishwa. Rekareka mwimwosha mwimwosha ntanyizera. Ngo arti. Ngo ndo bazabanya cyaro. Baje kubaza abanya cyaro bose. Me pushta hu kon hai wo dono. Ndagira ngo mbabaze mumbwire aho bari. Bari he? Inki bahut aayi hai jinhone haveli ki taraf aank uthane ki. Ninde ugerageza kuba yandwanya hano murabizi uko ndwanyije apfa. Kon dono. ऐसा उरी कुफ़ोगा ने न्याकू बाव निमुझे जानते ही नहीं हनुको मुझे रोई दोनों जिन्होंने मेरे मामा को मारा है दाजिरंगो मुफ़ोगे अब अनुबाकुई सब हुंगु बांजी बाबी जो छोटे ठाकुरों पर उंगली ऐसे बंगे अब क्या रूमनो आते हैं जो कुबा तुंगी नोचे बोलता क्यों नहीं है गुरुजी का कुफ़ोगा कुछ कारण नर्जुनी बाद दुखु बिसा दुखु बिसंगी मारी मुहारी और तू जी जाने बिरे बगा जुटला रहा है मुताजे कुछ जीरा बाबे ऐशी हरा बाही शेरी है बफ़ुगा कुन्हा बाहरी कारण नर्जुनी हम लोगों को मार जे कारण नर्जुनी बारी है तू बाद दुखु बिसु तू ले बा दुर्गा वो तो बाबरी है कभी इस गाँव में कभी उस गाँव में हमने तो उसे महीनों से नहीं देखा नौकरी क्यों माना दुर्गा दुर्गा ने नौ बारी आवास से बाबी ना वो नित की जैसे तुम वो ना को तुम है रोका अरे थारी अर्थी निकले मुरब्बा दम निकले नारी ये माना नंजे ना को बिज नहीं बाबा अरे बाज़ मां कौन को आँखों से देखा है मुरब्बा रूप से मां बगान के पास तो दुर्गा माँ के दुर्गा अबारी मुमिसोजी आते एम्बेरा नुरिया मुझे ये ठाकुर साहब Yakuba, karani narjuni baje muri iki cyaro koko nibije. Barahari. Pata ne? Barahari. Aste sawo par bhari padge, kal tare par bhari padge. Uyu munsi baraza guteza ikibazo kuri umuntu wese kubera ibyo mwakoze. Ombe dore ngaba hejo. Kirababona. Kirababona. Kirababona ngaba hejo. Yo yo yo. Modeko. Dore ngaba riya. Ngaba riya. Ngaba riya. Ahinduke barababura. Kana nyaga senda pfuye. Ndapfuye. Bado ko ine. Bega imikino. Namu numwe hari. Ame darane ikoshi kara. Arimo radukinisha mu jingo. Bari bahari nee azene bene oya narimba bonye narimbonye karani nari june bose ararakara mari bose ararakara nyo to apne salo se pucho na eh chaka bano bose wabaza samshere mana nyakasana data ntago mubonye hari ya hejo oya nahi deka data mwana umubonye oya nahi deka nabo tubonye marwaogi kigira umunwa leho ha kabi bonye muranyicisha no kuri kwimana rimwe namwe murabyemera ubundi mukabihakana urushi urushi Kijitunguru? Bengal nahi hai. Kya ye? Kijitunguru na gari cha brinjari. Kya ye? Ichi si cha chini ji. Ii karote si chini ji sumngeru. Gajar ko gajar aur muli ko. Karan ko Karan aur Arjun ko Arjun kaise? Chirasa kuza chirasa kuza. Karan Arjun hi the re ba. Kumbe ha kunina. Kumbe ha kunina. Taro kya dekh raha re? Wo Karan Arjun. Bole mera shaka Karan aur Arjun. Dengga hanga ba. Arichar. Ichara kuchi. Ariko se nindu rikuvu. Nindu rikuvu. Ichara kumuntu. Ale mai bolro. Ni mada vuga waje chuchu we. Andar se awaz kai shari. Ase ijwi ko nari yombona. Ke dhakkan andar se ne tere. Ijwi rimo riraza rituruka hakurya no hakuno. Mari niche. Ijwi riraturuka mu muhumetsa. Upar se awe hai mari niche. Muhumetsa wanje ni ijwi rituruka. Kumbu vuga. E bukam kaje. Kubera icyo nganza na ingeza ngo numutinge tuje we. La tu. Kuma ni John River. Jeni rifano yewe njine muntu ushora kubaza hano bari urinde ndarandiyo urankanze cyarane wala asliyat ka parda hatane wala tere ni njye muntu njye nyine uba wavuga kuri bakakumva kwa Karan na Arjun mari yako ne tanne gaon me kabhi hasa ko ntigeze nkubona muri iki cyaro wo turutse tu baygan ko gajar bolta gajar ko muli bolta nyita brinjari urumva muli ko baygan bolta cyangwa se nyita karoti cyangwa nyita urukwavu mishtik Wichi ari yako me mishtik ariko cyangwa mu maso yange harimo cyangwa harimo amakosa ndi kureba nabi deka akya bo oya ahubwo umutwe wawe urumva niwe wumva nabi amaso yawe nta kibazo afite yeyi horaye ariko wabona ariko byangendekeye koko akya ko paka rero wumva ibya maso yawe akwereka urumva ehere kana na Juni bari muri iki cyaro nge nababonye wumve Joni wa rana ko dina he wakaba ibyo bintu wabivuze mbere yuko ndyurushye rana ke wakaba wabivuze ko wabonye gatune Karan Arjun ko wakaba wabivuze mbere yuko randi roda nkubita kana bana janana divana re Karan roda je guhondagura nyine hakke sam nge na nge imbere y'abantu nge nkabivuga nkabivuga byose kate ya munpure sat bolne ko aste piche nge nge ngaruka zose ziza urumva nge mvugisha ukuri nago nabesha jan mare sa kidai ya tujere tujyane tujye he Ejersonia bajyane baje kubivuga baracyusha ha
विजय दशमी के तीन दिन बाद का मुहूर्त अच्छी इमेज ऐसी बुबाई देखना भाग्यवान इसने बुबाई ऐसी धूम मचा दूंगा ndaza gukora ibirenze biri bitegi shadi umwana wanje araza kuyobora kino cyaro araza kurema amateka takuruza mwana mutakuruza yavuye yo oya ngame imigisha ngiki mane mari wafadari ka mari sachai ka nyine nanje kujya ngo nongere mabwiza kuri bw'ibyabaye pan yahi fal he takuruza gakira rije sare gaho ke sham ntago gende umwegera tongera kunkubita urushyi takuruza mari yo yankubita urushyi imbere mu cyaro cyose abantu bose bareba narimbonye karani na rijuni bahita bagenda hari umuje cyari ufite hano ubuhamya uje kubivuga joni riva yavuye ya urahorandirodi wabonye iki jewe icyo nabonye jewe mana nyagasani mana yanjye nabonye amashefari yiruka nkagenda azamuka amanuka nyagasani kuri kera filime izi umweru izi umukara zizamuka zimanuka zigenda zidundadunda asa uyu nguyu yateze amatwi yumva joni riva aramuzi yumva joni riva aramuzi mbona amashefari arimo irasimbuka indi igasimbuka indi mugenzi yumvise joni riva arabizi ko joni riva akunze kuba ari kumwe n'andi na arijoni kuri kera filime yaraje arebye yamenye ko byanga bikunze niba joni riva ari muri iki cyaro bivuze ngo na arijoni arahari ihangane gato cyane wumve mbona amashevari agenda azenguruka mu kiraro cyayo azenguruka mu kiraro cyayo uraza kureba ageze gutya aramubona amugota akasa inyana amacupa akameneka tageti bikanga sasa binavuga aba ntibumve ibyo ari byo mbega tageti arasishisha itopito kumbe arimo arahasa inyari uriya mukobwa yuko arijuna hari muri iki cyari none uburyo mugambo ni ya shevari yabo uburyo yagendaga byaragatanga ariko uri kuvuza induru yiki yambwiye ngo birabagora kumva ngo ntago mwumva ngo amatwi yanyu ntago yumva kirikanga ngo iki yavuze ngo iki yambwiye ngo ntimwumva niyo mpamvu ndi gusakuza ngiki jyawe niyo wabivuze kuko siko wabivuze ngo ntago yumva bafite ngo umuhaha ngo mu matwi ngo matwi ngo ameze nk'aho harimo ibiti nakuzanye hano ntago ari ibyo nakubwiye ngo uzuvuge nakubwiye ngo uzuvuge ko karani na rijuni bahari none uvuze ibiki reba ibintu nkoreye urambe mu cyuru uranyicishije mubwire ko karani na rijuni bahari mubwire ngo mubwire ngiki karani na rijuni ni bande sabo mano baranyishe ndapfuye jyane ni urugaryi mubwire ko karani na rijuni bahari ngwinde ngo nde uvuze nde mubwira ko karani na rijuni bahari niko ngo iki karani na rijuni se ni bande abo ngabo kandi baririmbye izihese niko ye bahinga muhe murimo bacuza mu zihe resitora mana uranyicishije ndapfuye noneho bagiye kongera abantu bita urundi rushyi ndapfuye ngo igihe karani na rijuni uri kuvuga ni abahinzi boroza abo ngabo nyakubahwa uburyo barwana bararwana bakica umuntu ku wundi rwose bagakubita karani na rijuni bararenze ndetse umukobwa arishima abo wababonye hehe kuri televiziyo muri filime ya jiniyasi ni ikigali nababonye kuri televiziyo izina ry'imana urumva mbona karani na rijuni bagenda bagaruka wiki arabeshya ni ukuri kw'imana arabeshya nyakubahwa arabeshya akaba ari uwo ahita akanagira umukobwa joni riva ntakiri umubonye ntabyo abonye yarazanye ibaruwa karani mugenzi arijoni yamuhaye arabeshya barangaye gato barabeshya fata akabaruwa akanagira umukobwa waje kunkinisha hano urushyi joni arikanga urongera kunkinisha unkina puranka ntuzongera kubona izuba ntuzongera no kuvuga nza gukuramo ururimi sohoka ukagira vuba ntumwubitishije akazi kanjye kararangiye ahita acaho yubanywa n'icyo urwanda ati ndi hafi y'umutima wawe nk'uko umutima wawe utera urwandiko mwandikiye ndetse amahirwe yose ndi bubone ndayakoresha ndakurekuza nindangiza ngo ujyane ahantu kure cyane yishimyemo yewe umva ngo ubwire urakora iki hano ngiye gusara ndapfuye njyewe nabibone n'amaso yanjye wakabyishimiye ukishima abahungu bawe b'abanyambaraga bagiye gusubiza ibyifuzo bya takuru yifuje kuva takuru ni wa musaza
ariko abanyacyaro bahanumucyaro abaturage bahano bari kuvuga yuko ngo batigeze baza none nakubiswe nanubwo bigeze bavuga yuko baje nahi aye he maa ki pukar sunkar uske bete kaise nahi aayenge murshidji gute umubyeyi yajya kure mugenzi y'ibivugwa ntiyumve ko abana baje aka dil tarapta hai na to asman me bhi tarare pad jate wenda biragoye kuba mugenzi umuntu yavu umubyeyi yavumbura ikirimo kiraba kubana ariko niba baje mere pass hai bari kumwe nanjye bure sasa iki cyaje kivuza induru kiza kubwira umubyeyi mama wa Karen Arjun ngo abana ngo baje ngo nababonye aranje aramubwira ati gute umubyeyi yabiberwa ko abana be baje ati humura ni kumwe nabo dore ngabariya dore aho bicaye dore ngaba nibya mama dore Karen Arjun Karen Norm uziko haribo uziko haribo eh bagwan ndibera ni amasura ni na wa mubiri boyake the same eyes same face same body bikuru waje bahurani takuru yarapfuye iyo ha munshije yego mere andhere jivan me subha phir ubuzima bwanje nifuje kuva kera bwagarutse yud shuru kiya hai durjan singh durjan singh ne watangije none hambara khatam karenge ariko abana banje baraza kuyisoza bahurani turi kumwe muri iyo ntambara turarwana n'urwo rugamba dore abandi dore ngaho saxena durjan singh चेक कर लो सब ठीक है ना रेवा ने भी विनोद जैसे मेज़े ने बगो बगुरी शिम्बून ठीक है डैड ये गो पापा अपने तरफ किए थे जाओ सनी सवाल शिम्बून दानी की जो ना तेगू ये बाबांडी दुरिंग का बाबा आज हो बाबांडी बाज करण नर्जुनी जोनी रिफा नकनांगा नकनांगा गंबा निरा बोसी हुई हुई आज ndai kurano njyana ngeza hiji witonde is bar koi galati nahi nako sari gomba gukurwa none ubu ngubu bahut bhari nuksan ho jayega cyangwa se uzaba bari ubuzira herezo isme sirf aap hi ka nahi ibingi bini yo mahirwe dufite jitna kai na mahirwe yacu twese isliye aap bilkul fikar mat kijiye nanye mfite akamaro nakosa nakora sawa jana bijana jaldi ke ya hitafa yazanye karani na Arjuni Elem asa kumwihura ento bazane do areka bandi banze curanga ariko mbere yuko mugenda tumaze turi umuziki hihe bandi bandi yande tumara band what nonsense iska band haja ni bandi ni yawe cyangwa ni yuri kiraba yiduka oya ni yuri ya apika to hukumta niteje kuriye wala watanze nyakuba ngo tuze kubanza ducurange eh byose wabitegukira wagiteguye wagiteguye yego nagiteguye fantastic tayari kari he kya nateguye ikiro cy'agatangaza bossi ebandi Niti kuvutu tayari bateguye ikiro bazana n'abakobwa Nibazi ko hano hari inyatsi Nibazi ko Karani na Arjun bari hano Gute ubica ukica papa ugakubita mama Umedori Joni do Joni ari mu bakobwa Joni riva ari hano लंबा लंबा घूंघट का एक कुंडाला लंबा लंबा घूंघट का एक कुंडाला क्या करे आई करी मुंह कहीं काला रे को राणा जी माफ करना गलती मारे से हो iracyari good news entertainment bagezaho na switch movies bagezaho filme buri wa kane ukadusanga no mugatenga ku murenge aho dukorera aho usanga icyapa kinini cyanditseho good news media aracyari genius मुझको राणा जी माफ करना गलती मारे से हो गई मुझको राणा जी माफ करना गलती मारे से निकरण अर्जुन तुरेबा रन अर्जुन
abandi ba ibyo niki kumbe barahari nabarara babiri baje gupakurura imbunda baje gupakurura imbunda imbunda z'abandi itera kyuna pehchana tune piya ji ka chehra bandi bari muri show bari mu byuki bari mu bandi behno ini ore rakhi thi chadar rakhi thi chadar rakhi thi chadar kurikira filme gatangiye kanakomeza ni Karan Arjun tureba ndetse ni genius मुझको राणा जी माफ करना वो गलती मारे से हो गई मुझको राणा जी माफ करना गलती मारे से हो गई abana bavutse bwa kabiri uko nange navutse bwa kabiri muri filme navuke navukiye bwa kabiri muri filime dore ngo barapakurura imbunda z'umugabo dore ngo barapakurura imbunda z'umukire Durjan Singh bamuzana hano mu nzu urushye eh atyar imbunda ziri intwaro ziri zemin khage aasman nikal gaya none mbira ubutaka bwazimize ikirere cyaziri ya atyar gaib kaise ho gaye intwaro zanje ziri he sasa intwaro barazibi onze madaras gadlaga wabuze igiciro za ntwaro bibya zifite sharab ki botal hai kuba ubanza ninzoga zabigize mu ruhare ye dono bari basinze ikar kahin pade honge ubanza bari basinze gaav ke sade hue kutto ki ta none dare bare mama rasta kuza ngimga zapfu अपनी अय्याशी के लिए बेईमानी करके ना तुगंबानी ना दुचिन्यू रुपया कमाना चाहते हो नेबुजी यू को मुजाब मुजाब मुराम फरांगा और सिक्कों की खनक तुम्हें सुना ये ने मुंगरो इन्हुआरो जाएं अर्जेंग बहुत की चीख सुनाई देगी मुझों फ्रुप फ्रुप बस कुरीज़ मुसातीर रुप कोई दगा करे नागों गुनु मुनुचिन्यू माँ मुझे Mungu rahimu aro sanchez siri. Changu mbohere zemu kuzimu mwembe muri babiri. Mot ka parda. Shakurupfu mungu mungu chanya. Yeni rahimu aro sanchez. Kumbeba ra. Aaj tak itna paan abara kabhi nahi hua. Haan samsher. Bagobaja no kuruhande. Aaj hum mita ke rahenge. Magar kaise?
turazibona gute nde wazitwaye aho jo kubihora yanga bikunze Karen na Rujuni nibo bazifite ke pese hora nibo bazitwaye hum dono ne unhe apni aankhon se dekha hai koi bhi turi babitwara babon tum dono kutto ko pakad kar jija ji ke kadmon mein nahi dalte na sachai bhara sakegi tugomba kumenya ukuri kumehe guherereye hehe na jija ji ko par vishwas ho sakega ugira ngo boss atwizere Karen Arjun tak pahunchenge none Karen na Rujuni nibo turabakura he ek rasta hai nanzira nimwe hari yaho twabakura mbe ha na waje wirukanga ari umwana waje wirukanga banditse mu mugongo ari ye to usha ka beta uri ana umwana wa usha era munna uri yasu umwana wa usha ana je wirukanga yikubita hano yakwa mere bacha afasha umwana bamukata mu mugongo bamwandikaho era munna abagabo na abagome munna munna abagabo nta muwe bagira bamuhaye urwandiko ari urwandiko bamuhaye 1 ghante ke andar andar agar Karen aur Arjun nimutahereza Karen na Arjun hejuru ku musozi mu gihe cy'isaha ek ek bacche ki laaj bhejna shuru kar de turatangira koherereza imirambo y'abana banyu kurikira filime baratangira koherereza imirambo y'abana babano baturaje mbe baraje लगता है करण अर्जुन को हमारी चिट्ठी नहीं मिली दाचन का कारण है अर्जुन ना को बीच में बंद रुगवानी कर गया समझे लेकिन को है रज उरुनी रुगवानी को वो है रज उरुगवानी को कुमगान दुराबान बिंश फ़तेनीम बूंदा फ़तेनीम बूंदा मैं बता रहा रस्सा इधर आओ वो एंगुइन हम आतों वो वे बाफ़शा बाना बिंश ndabinginze ntimunyice leta gali batuga irukanga cyangwa ndasuka umwana arirukanga umwana arirukanga agenda atabaza ikigabo kimutunga imbunda ikigabo kimutunga imbunda kirasa kiraswata kumbe disahungira yahungiye kuri Karen na Arjun bizanye ko bakaje wabibonye are shikari khud hamara shikar bankar a gaye lo be bonda umuhigo wacu utugejeje kucyo twahigaga kinyenze ndabica ko burebure hafi hafi gomba kubereka boss pele ham chichaji gomba kubereka boss bure tutabica ke ham sach the ye gao chubereke kibyo twavugaga twaruko abaturage aribo babeshye twaje muri kabana bagenda ingumi hasi bigabo ni bigome byahutse mu bagabo birakubita nago barwanda bifite abana muhaguruka tanjya kubakoramo tanjya kubakoramo kubakoramo bacho ko chhod do Reka abana bagende birabakubita bacacetse ntibashaka kurwana kirikira filime bikeneye byereke boss uko biri mukuri bitabeshyaga tugiye kubashyira boss sha baje babakurura baje babakurura ntago barwana ibigabo bifite abana bya bica baje bibakuru bangana bageze imbere yego kuhagaze muvandi kuhagaze mbe dore nyina w'abana nazigera ngira kwemera ko bongera kwica abana babo yagaruye bya bintu babahaye bibiri yeto wohi bya bintu haja ni bikibura ni biguru dumuni bike har he jo hamne iske bya biguru dumu twamuhaye kera wohi har aaj tumhari takdeer ni biguru dumu ni bijanyu murabyibuka ki arthi ke phool ban jayenge bizahinduka indabo zo kumva zanyu bigo biraseka hamari arthi ke phool eh ngingi ndabaza kumva zacu lagta bega mukecuru Arjun ki smashan yatra ke saath saath ahubwo twakabaye ahubwo tukubonye uri murarira kumva z'abana bawe sate ke shlok padhi dene chahiye turi kumwe na Karen na Arjun samje gari giraseka yatsimodoka imodoka yanze kugenda imodoka iranga birakserera imodoka iranga ey ey kumba mapite ntafashe ha abagabo bataruye imodoka abagabo bataruye imodoka nababwiye se sinababwiye bayire ku hasi cyari cyakusereye cyane cyari cyakusereye imodoka irarenga hakurya bataka ibigabo saa bataka ibigabo kumva abana batari aho byagombaga kwicira abana yari dore ntambarwa yatangiye nambara iratangira ho bauka ku bigabo shaho umwe ku wundi umwe ku wundi igomwe ingumi arayimutiza ingumi kwigomwa ingumi ukayitiza umugabo mugenzi wawe ho gumi gumi menyo uryinyo karani na Arjun
Ani Arjun Shirahasa abagabo bagabo nabicanye babarenza umuhanda babarenza umupaka babarenza imanga kobakamanutse abagabo babaje inyuma babari bubi ibyuma baje ibyuma abagabo baje bigenje kenshi bishe benshi bahemukiye benshi byanze bishe benshi kuko nakongera guhemukira abaturage binaha ngo bari barigaruriye icyaro cyose bigabo barabibaga babaga bagabo babaga bagabo bakoze byinshi bakoze amabi menshi kuri iyi nshuro bagomba kwishyura ibyo bakoze bishyurira ibyo bakoze kubakaje ateye ibyuma abagabo babiri abagabo nabicanye ibyabo byarangiriye aha ibyo byabishe kuva na mbere hose kuva na kera tayari baciyeho mama areba ahita abashyingura ya ngo iki bishoboka bite abari barinze intwaro bose barabishe baje kubashyingura no ku ruhande baje kureba intwaro zabo ziri hano are chor jahan mal waha imbunda zacu twazibonye bashobora kuba barwanye barimo barazipfa bakicana wahaye umwanya inzoka ngo inzoka ni bane muri kwita inzoka aba magingo bishamo nk'abandi n'igihe bazabona batwaye n'iriya nzu nayo barayidushimusa Acha hua mar gaye sale. Bano bashenzi bagomba gupfa. Futo dupte hi. Hame bhi saath le dupte. Baraza gushaka kuntu badushyira hasi reka tubahige mbere yuko badushyira hasi. Ye police ko kisne Ni hamagaye police ni be police. Oye oye munshi. Njo hi hamagaye. Abbe hamare crore ke hathiyar mein mil gaye. Zira mona zifta gachiro kama miliyoni. Nono hamagaye police. Hathiyaron ke saath agar raj pakde jate to Na ta chale sanga boss wacu randirodi no yunguyu. Gujani ni bari dugujani. Utokti. Iyo abazi ari uzifite mu maboko yiwe bari guhita bamufunga ari wate jo ko bindi dokti jo kam ka kaam ho jata isliye maine ilzam byari kuza kuba bibi kya polisi ko yakaje namaste kakur saab turabasuje nyakubaho bahut acha kiya jo aapne munshi ke zariye hame khabar kar di turagushimiye kuba waduhamagaye ukaduha makuru binyuje mu mugabo wawe gair kanuni dang se hathiyar aba bagabo bari batunze intwaro bitemewe n'amategeko aur bechne ka karobar karte sasa babishyize kuri bari abapfuye mujhe abhi malum hua yego nibyo nanyu nabyumviseho hathiyar aur daulat ke chakkar mein ek dusre ko bichanye barimo barapfa amafaranga n'intwaro bari bafite none bateje ikimwaro umuryango wanje Bahurani, Thakur to giyo. Madam, we ngwi no vanga ubwire. Randi rodi yarabulije yaje gutanga namakuru. Amal bi giyo. Nibi ngi bibagita kwica inyoni ebyiri cyarimo. Na za ntwaro zose bari bafite polisi irazijyanye. Iki kiri kugambana ku mpande zombi. Arya baba. Reka na hari na shamusheri. Ar bole to Durjan. Bapfe ni bagende. Na Durjan singi ni ugiye gukurikira. Ah! Bindia. Bindia. Yo ni rivane kigoryi. Tukta esa. Bolta nahi ah thoda aur dalma aise washize mona kandi gache ya thoda chira mona kandi ayo ah kitab chana yego ye kurya byinshi bizatuma byubuhu byimbinda ye kya khara tu ore mara vuri gibi kisowe nturi kuri ndi kurya biswa tu imbwa nizo zirya zirigizo bizo biswa ni biryo byimbwa biswa udale akira biswa sha अरे भाई जान मेरे करे ना जो आर और शमशेर तो गियो सारे ना शमनेर बापफू वो कब शमशेर ऊपर पहुंचेंगे भाइयो जब तक सोनिया उनके कैद बाबा ने बाबा अभी खोज दे तक हमारे हाथ बंधे हुए मंशी जी ना गोबिरा चमो का मुझे सोनिया आज फश को निम्बो है सोनिया ना रूम्फा सोनिया कौन सोनिया सोनिया नींदे मामा तुम्हारी दूसरी बहू ने उमुकाजा ना वाओ यू डॉटर इन लव दूसरी बहू रफी जी शुक्री हाँ माँ जी ये गो जिसे दुर्जन अपने घर की दुर्जन अरशा कुमुशिंजिरुंदी मुगाबो
Nago bishoboka nago ubwo bukwe ugomba kubera muri iriya nzu sasa uyu mudamu nawe afite confidence arabizi ko abahungu be baje nta muntu wongera kuvuga muri iki cyaro urupfu nirwo rugomba kumugeraho ho urupfu nirwo rugomba kumugeraho dore durujani guye gadesho chapa paridan cholam go shote shira shankam tandada tindare srinayanam sarvanga bhush tayari bateguye ubukwe Iracyari Karan Arjun tureba Karan Arjun ndetse ni genius genius uvuga nenyesa uti nyirijwi murumuna w'Imana mukuru w'abasobanuzi none yango natinya kubivuga jewe ndi mukuru wanyu ndetse nkabana papa wanyu bwabereye Karani arahari ukuntu yiyambitse Karani nawe arahari chahe deni pade bali hum charayenge nyawe na Arjun nyirumugore arahari ubukwe ntago bugomba gutaha oya chahe deni pade bali hum charayenge gutabara umwana w'umukobwa ngo yamubonye n'ibindi bonyesheri okay abonyesheri bose barahari Thank you.
हम डराएंगे। Rwagati hari uwaje haje nyina wa Karan Arjun Durjani yikangamo arabye gutya bona Arjun na waburimo ageza gutya na Karan aburimo tayari tayari wa muzi bakurya barahari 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 ngo batangira kwikanga kumbe nta bahari ari kurota ni bikimbona dikurota dikurota niko narota sano ku ruhande ho hazo ndikurota cyangwa biri kuba uva bagaruka we ntagara ababona niwe wabiyici ase ibi ni iki ni imizimu yo kwa sogokuru yikangamo ese ko wikanze nyakubahwa bene mandir meshe ndakeka nababonye mu rusengero mu bukwe nababonye nababonye yikase wasakta ibi bishoboka bite how can this happen ariko konte bariya ni bande bariya mbonye ni bande aje bije kira filime rekane ariko buretse gato konte bariya ni bande konte wo dadi wo aje papa bariya ni ajay na vijay aje bije ajay na vijay kon aje bije ajay na vijay ni bande gur sahab bhai aram zade jo mand ke us samay the nyane ni bya bigor ki byari biri hariya muri ntuza muri tempo muri rusengero ni aap karan aur arjun samajhte the aba mwahoze mukeka yuko ari Karan na Arjun nibo Ajay na Vijay oya ibyo ni busa ntago bibaho kirababuranira Karan Arjun oya niba ari babiri Ajay na Vijay hakabona abandi babiri Karan na Arjun bivuze ngo baba babaye abantu bane kirabaca arthi ke kandhe bi char howe hain sambal laatha ari ka mwitonde nta wamenya hamare gare kuch baki gadbad chal rahe hain ab dekhiye na hamare karono ka hathiyar pakde gaye आपके दोनों साले मारे गए इनवारो साले जिफ्ते अमामिरियोनी ना मामिरियोनी साथ कोई ना पुलिस या जय विजय नहीं नहीं जय ना विजय ना वो बाजे गड़बड़ तो चल इच्छा नीचे चिवा जो चिरमुरु युमुरिया बताऊं कि फिलहाल ये शादी का नहीं नहीं ये उनको एक आचु मरियाज या आचु इहागर रिचांगु जेम्बे चला जाऊं शादी tuzirengere inyungu n'ibihombo byose turi babiri turi kumwe samdhi hone ke nate tum mere sukh dukh mein bhi partner ho shaadi aage nahi badhegi nago ubukwe turi buza kubwimo umwanzuro amaze gufatwa agar tum ariko ariko iki to tum nahi tumhari lash yahan se sheher jayegi nagar wowe uri nuramuka ukomeje guhagari kuwe ntagari wowe uri buze kuva mu mujyi ahubwo murango wawe uri buze kuva mu mujyi bizo ndaza kukwica habeti gusaba imbabazi yego mwana wanje yaje gusaba imbabazi umwana we fite iki mwaro nterwa nibyo nagukoreye mwana wanje bene nashyize mu mariage ushingira mu muryango utari wo nibeshye join se gusanga bari abagabo badasanzwe bosco lash kirane ki dhamki de sakta hai umuntu w'umugabo nkuri ushobora kuba yatera ubwoba inshuti igiye kumukingira umukobwa ikavuga yuko yamwica nta kintu atakora niyo mpamvu nta kwemera yuko biriya bintu biba nta bukwe bwawe bugomba kuba rero umugabo yahinduye intekerezo ze Vijay agiye kuza hano ndagira ngo muhure mwana wanjye disi umukobwa byaramurenze yabonye ko umugabo agiye gushyingira mu muryango mugenzi mubi utari mwiza mene bade lad pyar se pala hai tujhe
ninje wakuzanye muri ibi nkwaka urukundo rwe rwanyarwo wirira mwana wanje iri yakomeye aso nahi dek sakta beti nago nakomera ko marira yawaturuka mu maso yawe ndaza kubitegura byose ndaza kugufasha ugende uve muri inzu uhunge ucike ho acike utangiye guhungisha umwana w'umukobwa bari baragiye gutura kwa Durujan yari yaracitse afashe umwana we w'umukobwa amucikishe mu rugo kwa Durujan aba bagabo nabicaye kumbe bagenda bagenda rwababonye tayari ubwami ntabwo ugomba guhagarara mugiye muhagarare cyangwa ndasaka kurayimbunda baracitse Papa, oh, so you're waiting on your winning time. Go! Tell us, Buddha! Fatamaruto! Umago Aragwan, Gavagan Nichigo. Papa, Genda, one on your gender. Genda, Genda, what's the gender Kuganji? Genda, go by cigar one. Vijaya, Manamucha, Vandi. Rajamagar. Hari umukobwa urimo aravuza induru hakurya avuga ngo Vijay. Hari umwana waje avuga ati hari umukobwa uri kuza sakuza avuga ngo Vijay. Tayari umukobwa yaje yirukanka sakuza ati Vijay. Ati Vijay. Vijay aza yirukanka aza kureba Arjun. Yabonye umukunzi. Aturi hano. Vijay. Papa yishyize mu byago yitangira urukundo rwacu. Yabyumvise ko ubuzima bwacu buri mu byago. Ndetse ancikishije rura rugabo. Araho amasasu harabaje hari abaje tayari babaguyeho aje bakurikira umwana w'umukobwa bagwa kuri VJ cyangwa se Arjun aje Durujan mwenyewe azana ka kagabo na bounce na papa avayo umwana akurya na papa kumba se yagambani umwana w'umukobwa kurikira filime vayo bodyguardi Durujan Arjun Singh na papa w'umukobwa daddy papa reka dagurdhap ubonye iki mwana wanje log sher ka shikar kar aba bagabo babayeho bahiga intare bahiga ingwe bahiga ibisamagwe apni beti ka kiya nakoresheje umukobwa wanje kugira ngo duhiga ibisamagwe yagambaniye umwana mukobwa meto samara ta umva amagambo ya Durujan sasa dunia me ati nacyetse ko muri yisi nta muntu numwe mubikundusha undusha ubugome wayi nahiye lekin tumne en moke par arika unyeretse uri mayibobo ki uri imbwa ki uri umugome ki umva Durujan ke ham tumhare kami uri umugome naam ho gaye Esi mot marunga is kamine ko. Chira chuchu ndaza kukicha. Umuntu wagambanira umukobwa we. Umuntu abari umugabo abari imana. Bona rjana mbala system ya khatam karati. Imana ndebe yuko izongera gukora ino system yo kongera kuvukisha abantu bundi bushyashya. Yao, lega rao se hama. Ujene musa nuri ya mukobwa sha. Jab Arjun a gaya hai. Arjun araj. Bhi aega. Karani araza gukurikira. Abantu ko yakaza. Batara fata Arjun. Karani chumu. Iki songo. Hau. Muvandimwe yaje. Mumwice muvandimwe yaje muvandimwe yaje bamukurikiza amasasu amasasu bamukurikiza isasu cyahakurya muvandimwe yaje bahindukiye baramubura barebye hano nundi yaje ye bagiye bose baragiye hakurya iriya ngabo bagenda masasu cika no mukobwa mubakurikire go after them mubakurikire bakurikiye Karani na Arjun n'umwana w'umukobwa acikanye umukobwa acikanye sheri acikanye sweetheart ubakagiye dore ngo icyaro barakijagaje agasasa dore ngo barajagajaga igiturage bashaka Karani na Arjun bakeneye babice ngo barebe n'ibiri yamana yabazuye yakongera ikabazura bundi bushya hano abagabo ni benshi barahize barahiga barababura yawa habaye iki iki cyaro twakibuzamo umuntu nta muntu n'umurimo iki cyaro cyaratereranwe nta muntu n'umukibamo bahome ko ibine hi nta muntu n'umwe mu cyaro yego iki cyaro cyose kiri vide nta muntu n'umwe ese abantu muri cyaro barapfuye mbe dore bose bitsimbye hejuru n'umupango w'abantu bose bose barapfuye mbere y'uko umujinya wanjye wigaragaza abantu hano bose barapfuye mbere ngaho n'amabuye bafite amabuye menshi shaho iyo cyaga dere walo me tumhari chitao ko chali umuntu wahaye ubwuga mu mwanzi iyo cyaga dere ntago namubabari
tum yashe awara imirambo yanyizaje ndiborere ku mihanda nkimbwa toraho basarti toraba turaje hejuru dore abaturage hejuru ni benshi mino yauka mu bantu barahondaguka Durjan yumvijwe Durjan yumvijwe rirenga bikanga yewe cya kigoryi ni biki reba hakurya abona wa mudamu abona inyatsi umudamu yamubereye inyatsi ndacyari muzima kugira ngo nkurebe utotezwa buno buryo kano kageni wakinnye n'amaraso utakaba ukinwa na nayo nanjye ngiye kwicara ndorere ndeberere ndebe n'amaraso yandi agiye gutonyanga ndetse n'umurambo wandi ugiye kwikubita hasi yewe mpereza imbunda wanyica gute urupfu ruhagaze imbere y'ibiganza byawe y'amaguru yawe ngwiki uze ngwiki ageze gutya kumbe babiri hejuru kumbe babiri hejuru itapita umutwe arawumena arasa kera kigoryi bacaho barakurikira babakurikiza amasasu ni bagabona benshi mubafate catch them mubafate barakurikira bahise karana arjun ibigabo ni ibyicanyi yewe kwa munci yose birakurikira agabo kariruka nka shawo kariruka barakurikira kicara arakizi yakivukemo agikuriyemo arahaza babandi hakunino barabizi mukinga baragonga urugi baragonga hano naryo niriva yikurikiyemo sasa karani hakunino muze tugende twagiye karani nawe barakurikira yewe baraje babiteguye hano abaturage nabo bari kuri gahunda babazana hano bateze umutego baza birukanka tukabona tubiri umugozi barabaroba baroba ibigabo hejuru bishyira filime murakure babataho umuzigo wabo abandi baje babataho umuzigo wabo itangiye inakomeza ngo yaragaruka agaruka yirukanka abandi bakurikiye na Arjun cyangwa se VJ itsimana ku ruhande itapita ku mutwe ibi ni ibintu yitoje kuva kera akiri umwana fatisha uvari abandi hakunino ndetse n'ibindi twagiye arimo arabashora acaho fata imbunda yabo isimbano tayari abamenamo urusasu bose abashyira hasi ni VJ n'umuraro gutya abandi baje hano karanahari sano uburyo umugabo azamuka baza babiri bakura mu nzira abakura ku mashavari yabo undi aramwitiza baga umugabo hano abaturage bagahita bayora abagabo bagahita bamunyereza hano abaturage bagahita bakukumba imirambo akira nkwereke tayari ikigega abana barishima abana b'abakobwa tayari bakoze itapita irasa amadegede niba ari amadegede ibibindi bicuma bose hasi abaturage sasa n'amasafuriya bavayo n'amasafuriya ku bagabo n'amabuye hari igiti amutiza igiti yigomwe igiti arakimutiza ndavayo aragaruka umusenzi vayo hano akubita jidishafari bose bajya hasi abandi baje ndagiye kimwe n'amaguru ndagiye co ngeze hano nabo barahari abagabo bafite imbunda bivuze gutya kumbe hari uwaje hari uwabatambitse ingorofani bararenga uyu nawe
isa sira babiri ingumi kushafari ikaitimuna gahakuri isa sira babiri kumbe haruwaje mafia Johnny Johnny imbunda mamusenzi we mamujinga we uje kwicharambo kigira ubwo bakirika gakirika rekasarika Arabura, vamos sense we. Isaso warashe. Arwatabaye. Kananga rafuye we ndashishije ntoki. Ibi nako bishoboka ntoki zanje zirarasa. Manenge, kombe harurashe. Urashe. Aje kananga mwenye we mugenzi we. Aratabaye. Hano rugamba rurarimbanishe. Urugamba rurarimbanishe. Bari muri gahunda yo kwiyama abanze. Aha. Kurikira filime. Ngo barambaranye intambara irarimbana iba ndende. Arwana ni bounce. Arwana ni bounce. Ayirenza urupangu. Ayirenza urupangu. Ngo barakazinga. Ngo barakazinga ikigabo kirakomeye. Kurikira filime iracyari Karan Arjun tureba haruwaje ari uwaje haruwaje waje arasa barashikarane Arjun ari ngwara rakara vayo ara arenza umugabo imodoka arenza umugabo kimwe kigifata imbunda kumbe Karani yaratabaye umutwara w'umene utwara w'umene urajya ingwino hano mwereke Bounce ashaka aza madiba iryinyo nakura imbunda Arjun Singh nako ni Suraj Singh mwihanga ugabo amumeninda hano Arjun na Suraj Singh bari kurwanira imbunda kurikira filime afata imbunda afata imbunda baramurashe Arjun baramurashe Wombe mukumurasa waje haje Suraj Singh mwana wa bigenza bite Suraj umwana we yabigendeyemo intambara umugabo yiremeye umwana waziguyemo Suraj yewe Suraj we umwana wanje Suraj urwishigisha yararusoma Karani na Arjun banyiciye umwana. Bishe umwana wanjye. Saxena. Abashanzi bishe umwana wanjye. Bishe umukwe wawe. Sonia ke pati ko marala. Bishe umugabo wa Sonia umukobwa wawe. Gabo, byaramurenze atangira guseka. Mere khandan ke chiragh ko bujha diya. Bazimije urumuri rwari ruri mu muryango wanjye. Ikontore we tuze. Tuze ari kuri mu biki. Cyari dutangiye gusara gitangiye gusakuza. Ariko ziko hari byo. Reka ntuze. Yewe reka ntuze urumva. Umwana wanjye buriya yapfa. Amwaka imbunda. Tumwaka imbunda kirahamuka. Arahamuka. Uri gukora ibiki? Yarashe mugenzi we. Yirase mugenzi we. Ndao ndebere. Yisha se w'umukobwa. Papa umwana yabonye sapfa. Ati papa. Kiramufata. Kiramufata. Mere hose kam liya. Urabibonye none ibyo nkoze? Apne bete ke katlo ko pakadne ka. Nta muntu n'umwe ujya ugambanira icyamamare nta muntu n'umwe ujya ukorana n'abicanyi ngo abe yangenda urushyika umukobwa mwana wanjye arapfuye kubera wowe sapfuye kubera wowe biriya bicucu bibiri nabyo bigomba gupfa kiramukubita yoni riva areba yoni hano na kananga areba urushyi cyangwa umwana w'umukobwa kirahondagura Bira bicucu birapfa ku bwawe. Umbe dora bavuga abo yita ibicucu ngaba. Kimushyira imbunda. Cyale aho mere pass. Nibeshe munyeje. Nigana. Nimwegera abahanga, nimwegera abanyabwenge. Baraza. Baraza. Kigira mu bwoba. Bavayo. Kigira mu bwoba. Mana nyagasani ndapfuye. Mana nyagasani.
akimukira hirya umukobwa akimukubitisha umutwe ku rukuta. Umutwe ku rukuta. Abaje ba kuraye imbunda bikira. Imbunda bikira imbere y'abasore. Buriya! Mwaba senzi mwe. Mort mere sharpa nahi. Nago urupfurundi ku mutwe. Ke metere bedogi mort banker. Bahagaze imbere nk'urupfabwo ni mwebwe rugiye kugeraho. Ngiye kubica. Ani imbunda. Bafashe imbunda. Ibarasa mu biganza. Barazimutunga. Enyewe. Bitoboje ibiganza kigabo kibato bibiganza. Kuryinyo, kuryinyo. Bajya ku mugabo. Barabanza bamutiza imigeri n'ingumi. Barabimutiza koko. Bagukubita uyu mugabo. Genzi yakoze byinshi. Yishe benshi. Yakoze amahano menshi. Kick double kick. Imbere ya rubanda. Imbunda ku mugabo. Baramurashe. Baramurashe. Doreko yigenje. Doreko yigenje. Bamurashe mu maboko aramugara aramugara. Acaho. Yirukanka. Agwa hano ku ruhande. Mukugwa aruwaje. Hari uwaje. Mukugwa hari uwaje. Mwenyewe mama. Bamushumurije mama ati ntabara ntabara naho unyumvire cyumuje madarenge karani na rijone baraza kunyica ndakunyinze mbabarira aza sinakubwiye ngo nzagushyingura itira hidya wa iki ngiki nicyo wampaye wowe ubwawe cyaste me dil me kaatu ki tarah chup tarah nagishize ku mutima ndakibika igihe kinini aj wahi har iyi munsi mere pape shiri ye kukijugunya mu mutwe wawe muje shanti mi ye kugita ku mutwe wawe Daza kumva mfite amahoro. Antoga. Ndaba ndangije ibyaha byawe. Aramushyingura. Hatumugaze. Finish him mu murangize. Mu murangize. Sinzi ngo nibanda bwira. Ahindukiye imbunda. Bamurangize. Nabavandimwe. Sasa ku mutima. Sasa ku mutima. Barashe ikigabo. Bishe urugabo. Ibyo umudamu yifuje kuva kera. Yaravuze ati abana banjye bazamurira. Ikigabo cyaguye hasi. Kigwa neza. Muri yamva. Ibi babyambika umuntu wapfuye ubundi. Ubuhinde. Baje kwa mama. Begera mama. Ni abavandimwe ebyiri. Filime yitwaga Karani Arjuna. Abaturage bose bareba. Dore ubutabera ngo burabera imbere y'abaturage. Ndetse umudamu yari yarabasezeranije ko bino bikomo bamuguriye azabyambika abagore babo bazashaka niko yabikoze koko kurikira filime kugera ku musozo wa gafilime hano imigisha itita urusengero abaturage bose bareba imbere y'abanyacyaro bose ubutabera bwaragaragaye Yari Karani Arjuna twarebaga ndetse ndabakunda ni genius n'ucikwa na filime zikurikira filime zacu urazisanga mu gatenga ku murenge ahazwi nko kuri Good News Media niho Switch Movies ikorera ndabakunda birarangiye se niko yee